Dore iyo filime muhora mumbaza ngo Sankara wamaye inyama wayishize hehe, ngo baragigira iri hehe, ngo yaragira he? Iyi filime ngo twarayibuze, twarayishakije turayibura. Dore ngo uyu munsi Sankara de ndigarukira n'agakozame nayo. Hey! Ureke abasobanuzi usanga bari kwigira kuri filime gusobanura. Hey! Ageze hakuno DJ Original Mzee hakuno yabonye umukobwa, hari kobwa, hari kumbe usika turakubise umusore igisongo. Karabaye, habuze gato cyane yaramukubise igisongo. Disi umukobwa arareba, disi arareba amaso, disi ni nk'ay'inyana. Ureke bya bikoko bireba ukagira ngo bitunzwe na ganja. Kumbe hino hakuno mu ishyamba rikirimo. Hey! Sora yitonze, iyi filime muhora muyimbaza, dore uyu munsi nayizanye. Aho inyuma mureke gusakuza, mureke kumbangamira, dukomeze ibirori. Nayizanye. Kazungu abari gusakuza barazuka hakuno, akavuyo gake, akariro gake na feri. Bayise Jagwa cyangwa igisamagwe, mu Gihinde bakaba bavuga puri puri, ikaba bivuga igisamagwe cyangwa igitarangwe. Jagwa arabye inyuma abona jagwa, inyamaswa igira umutwe mwinshi cyane, inyamaswa yafashe hasi hejuru, ariko usanga abantu bo mu cyisi ari ahantu hakurya iyo firiya bavuga jaguar. Hey! Ariko bayita jagwa. Dore inyamaswa irashaka inyama, inyamaswa ikubise imyaka ingahe itarya, uyu munsi irashaka akanyama. Hey! Nyama ni nyama, muswari nuvuga ati nyama ni nyama, nyama ya choma ni choma. Wamaye inyama, ariko wamaye inyama, inyama z'abantu ngo zigira umunyu, inyama irakenewe. Jagwa, jagwa, umuco aca renga renga nguhe, renga renga nguhe, renga renga nkubone. Jagwa, dore imirabyo ya jagwa, dore imirabyo ya jagwa. Sinzi DJ Original Mzee akutura bakite jagwa cyangwa puri puri, ni mu Gihinde, puri ni mu Gihinde. Sinzi, dore imirabyo, sinzi DJ jagwa ivayo. Umusore arimanukira, garukira, barambarana, barakigira, barakigira. Dore jagwa n'umusore barakigira, sinzi barakigira, wamaye inyama, wamaye inyama, ko inyama z'abantu zigira umunyu. Sinzi sore buya mu mutwe, jagwa arayiha, jagwa arayiha. Hey, dore imihagurukire, sinzi, dore parikingi. Wamaye inyama, wamaye inyama, ko inyama z'abantu zigira umunyu. Wamaye inyama, ariko wamaye inyama, wamaye inyama, ariko inyama irakenewe, inyama irakenewe. Sinzi. Ha, jagwa iri hakuno, jagwa ivayo, double kick, imijyari mu nda, sinzi imijyari mu nda, napfuye ncyakubwira. Ha, karabaye. Jagwa hakuno, ibyo uboneye hakuno, sinzi, akariro gato na feri. Nehi nehi nehi, ni ukwinginga, ni nko kuvuga ati hoya. Nehi ni ugutaka amaze avuga hoya. Nehi kwabwa vayo sare databara bajyaho tutabona, barakigira, baragira kugira ngo tubare abasinzi, barakigira, barakigira, barakigira. Jagwa n'umusore barakigira, sinzi barakigira kugira ngo tubare abasinzi. Jagwa ivayo, mwanyigeze umusore de, jagwa ivayo, sinzi. Yemuko wamaye inyama, yemuko wamaye inyama, wamaye inyama, ariko inyama z'amazi ziri, wamaye nk'irara, ariko wamaye nka sohonye, ariko wamaye ukanya. Nehi oya, jagwa ivayo, cyaravayo, box kick rimwe ritagira rya kabiri. Mama wa, sinzi, uzamaze nzakubwira. Sangara the future we sare, jagwa arayo rimwe ritagira irya kabiri. Ayiwe data we, napfuye we! Waruzi n'ibindi, waruzi n'ibindi, waruzi n'ibindi. Ndagiye, nzagaruka ubutaha, nzagaruka ku bunani. Karabaye. Dore jagwa, dore ngo umusore aratabara, sinzi umusore ari kumwe n'umukobwa w'ubwami. Umusore ahari, umukobwa ariruhukije. Cyakubwira ubwira ikize kandi cyakubwira ibihembo ntabwo yewe ndimo ndababara ko bwahakurije ihwa rya mujumbye. Reka ngufashe, nipfiriya turamanuka tukagerayo heza kandi ipfiriya. Hey! Yewe ni kubabara, ubabara iki kandi ko umusore disi yabaye umukobwa? Umukobwa ni mwiza. Iyi filime uyu munsi ndayizanye yose, irangira yose irahari. Ako kanya ari icumu ryaje. Mwajyaga mwibaza ibikurikirana iki, ko iyi filime tuyitangire, ka tuyitangire. Sankara the Future nakoze bene nayo. Numvisha abana bashaka gutoba iyi filime, ariko mwenye yake naje, nyiri kazi, nyiri ibikorwa naje. Katuyitangire, katuyitangire, katuyitangire aka kanya, katuyitangire, katuyitangire. Tugiye kureba yose ubu ngubu, tugiye kuyireba. Bave mideni, bave mu mwenda, katuyitangire sasa. Kazungu, ushiramo imirimo, dutangire filime. Mwenye yake, kadutangire filime. तू कौन है रे? Yeah. Ya, reka dutangire, reka dutangire. Mbese bitewe n'abakunda cyane saka nakoze menayo, ureke ba bantu ugasanga umwana avuye guhinga intoryi, avuye guhinga ibijumba, iyo mabuye, aje gusobanura filime, akaza kwitoreza kuri iyi filime. Hey. Ngo Sankara atabara, ngo filime bayishe, atabara, atabara wa mugabo, ibintu byakomeye. Nanjye ati ndatabaye, natabaye, kandi dore filime ngiyi. Kana kavuye guhinga ibijumba, numva kari gusobanura ku kana, ako kana ubundi. Hey! Synchron Entertainment, nabagutegurira Synchron Entertainment. Hey! Nabakuzana agafilime neza cyane. Reka dutangire. Ugasanga umuntu yambaye umwenda utamukwira, yambaye imyenda imujabuka. Harya ni baki? Abana bagiye guhinga intoryi, akazi ko ari ak'abantu b'abasaza. Yehe! VJ Origin Names n'umucikwe ni icyamamare, ni icyamamare mwa bantu mwe. Birambabaza cyane, ugasanga bicaye kuri filime y'umwana uri kwiga gusobanura w'umwinga, ijwi ni nk'iry'abagore mister. Tukaba nka turi, ugasanga kaboneka karaba karanuka kagusobanura filime mister. Harya bakita ngo iki? Niba bakita ngo iki? Byarambabaje cyane. Ati Sankara tabara, filime bayishe, ati filime bayishe. Nanjye ndavuga ni dore Sankara najenje gutabara, ibintu byakomeye. Ehe! Nanjye naje natabaye. Icyamamare kirimo ni VJ, ni part 1 dutangiye. Sasa mu gutangira dutangiye gute? Cyari igihe kimwe rero. कई सालों से इसी Ati igihe kimwe युग में इसी मिट्टी habashije kuba haba पूर्वज ikibazo, abaturage batangiye kuba bakwimuka, abantu bamwe batangiye kwimuka bava mu gace bajya mu kandi. Tanu. Kwa kundi ukura abantu bimuka bava mu gace bajya mu kandi. पूर्वक खुशी से जी रहे थे। उसी समय अघोरी इलाके से Ariko hari abandi bantu baturutse mu kandi gace bita Agori. बेताल जाति Bari abantu bitaga Abavetari, bafite ubushobozi burenze ubw'ikiremwamuntu, के कुछ bafite imbaraga zidasanzwe. कब्जा Abo bari bameze nk'abantu usanga abantu bavuga ati bakoreshwa n'amadayimoni. Bari bafite ikintu bita amambaraga, icyo bita izo mbaraga. इलाके को अपने Bari bafite imbaraga zirenze ikiremwamuntu, bafite imbaraga zirenze. बेताल जाति के लोग Baraje bararwana bakoresha imbaraga bari bafite लोगों की bo ubwabo n'ibirenze. ताकत Bararakaraga, इंसानों की ताकत amaso yabo agahinduka ubururu. होती है। Iyo babaga bagize uburakari, amaso yabo yahindukaga ubururu. गुस्सा आने पर Si ibyo byonyine, उनके दो दांत बड़े n'amenyo yabo nabo ubwabo हो जाते। yagendaga akazana imikaya, icyo bita imikaya imwe nk'imbwete. देश पड़ा। Yeah. Baje gukaba ubuce bugera kuri 59 bwose. ने Ariko muri ubwo buce bwose bugera kuri 59, और भाग को baragiye babugira nk'aho ari abacakara babo. Bakomeje kurwanya ingamba nyinshi. कांगनी Abo bitaga Abavetari देश cyangwa mu kimwe amadayimoni. 56 गांव हैं। Ariko igihe kimwe haje kuza kuboneka umuti kimwe, umuntu wagombaga kuzacungura abo baturage bagendaga bahohoterwa n'ubwo bwoko bw'Abavetari, ubwo bwoko bw'amadayimoni. Hey! देखने में Byagenze gute rero? लेकिन वेताल लोगों की वजह से Nibwo hagaragaye umuntu umwe washoboraga kurwanya Abavetari. वेतालों से छुटकारा दिलाना और उनकी जिंदगियों में फिर से खुश Sasa hakuno mu gutangira dutangiye, hari abahari hari abari kumesa ku mazi, ku nkombe, ku mucanga, ku mazi. Ati yaje gutoragura umwana muto cyane, uwo mwana washoboraga kuba yazabakura ku ngoma y'ubucakara. Yeah. Niwe wonyine ushobora kuzarwanya Abavetari. नदी में बहता Ntabwo uwo mwana yari wenyine, हुआ एक ahubwo uwo mwana yari ari kumwe n'igi. उसके साथ में Ntiyigeze aza wenyine, जिसे वो yari ari kumwe n'igi. गांव लेके गए। Ati uwo musaza mugira neza yaje gufata umwana amujyana mu gace, amujyana mu giturage. Yaje hakuno. Sasa hakuno baje kumwereka muzehe gakondo, muzehe uvurisha imiti ya gakondo. Yeah. Akana hakuno bagatoraguye. Yeah. Kaje mu mazi. ये बच्चा पैदा होने के समय से ही मुसीबत Sasa hakuno uyu mwana afite ibibazo bya bindi by'abana usanga abana batajya bahora urwara rwara. में है। Yeah. ठीक है। Gufata ibi ngibi tike. इस जड़ी बूटी में से हर Iyi ni imiti igomba ashobora kuzafasha uyu mwana, दिन एक एक पत्ता। Ukajya ubizirikana अगर एक दिन भी भूल umunsi kundi uyu mwana ukajya umuhereza iyi miti. जाओगे Nuramuka usibye n'umunsi n'umwe, आ जाएगी। bizaba ari akaga gakomeye cyane. Yeah. Uramenye ntuzasibe n'umunsi n'umwe. Dore saza byago ryagi ryazanye n'umwana ririturaga. Karabaye! Filime nazanye hakuno uyu munsi ni ibirori. Hey! बहुत प्यास लगी है। Yewe, bite byanyu? Mfite inyota. पानी दीजिए ना। Mumpe amazi. Karabaye! Inyoni hakuno iravuga: karabaye we, turapfuye, turashize. ये तो Yewe, बोल रहा है। Mbega inyoni ivuga! Inyoni iri hakuno iravuga. बेटी को Nta kindi cyabaye hakuno. मिला के तीन Hakuno mufite umwana w'umukobwa. बच्चे हो गए मेरे। N'uyu mwana uri hakuno naturaguye, Eh? ndetse n'iriya nyoni nayo yabaye umwana wanjye. Iriya nyoni nayo ibwo ivuga, nayo yagize umwana wibogeza abana batatu. Nimuzehe mugira neza. Ya, niwe uhagarariye agace kari hakuno. बच्चे का नाम मगधीरा Sasa umwana yahise amwita Makatira. Izina ryiwe yahise arigira Makatira. बोलने वाले पक्षी नाम Yamukuze mu biganza bya muzehe. Umwana akura mu biganza bya muzehe, nta kindi cyabaye, amasaha akomeje kwisunika. Dore ngo umwana sasa ku ruhande, umwana atangiye gukura. Muzehe mugira neza yitoraguriye umwana hakuno. Umwana atangiye gutozwa ibijyanye n'imirwanire. Ni agace kitoje, ni agace gatuje cyane, ni agace keza. Yeah. Hey! Ni agace bita agace k'amahoro. Yeah. Nutuganirira sasa hakuno, abana barashimira niba abana baba bararezwe, baba bafite ikinyabupfura. N'abana b'Abanyarwanda n'Abarundi nibo bana bonyine usanga bafite ikinyabupfura. Yeah. Erega yaba Abarundi n'Abanyarwanda twese turi bamwe. Niyo mpamvu bavuga ngo Urundi, Urundi, buriya baba bavuze Urundi Rwanda. Ndababwiza ukuri, nuko haza ibintu by'imipaka, naho ubundi turi abantu bamwe, twese turi bamwe. पिताजी, गांव Papa, Pitaji, में सब लोग वेताल वेताल कह के ese nta muntu n'umwe ugize igihe yagerageza kuba yatinyuka kugira ngo yatake abavetari? डर रहे हैं ना, आज तक किसी ने उनका Kugira ngo ahagarare imbere y'abavetari ashiritse ubwoba barwanya. पिताजी। Nta wigeze abaho, papa, Pitaji. बड़ा हो गया ना? Mwana muto maje ko bakura kabisa, maje kuzana ubwenge. अब तक डरता रहता था। Ubwo utangiye kwakura, नहीं तो सवाल करने utangiye kujya ubaza ibibazo nk'iby'abantu bakuru. लगा क्यों? Reka nkubwire byagenze gute. Muzakuru ku ruhande atangiye kuganira umwana uwatinyutse kugira ngo ahagarare imbere y'abantu bagabo b'abavetari kugira ngo abarwanye, aya madayimoni ayarwanye. वैसा है ये वेताल किला। Sasa ku ruhande, Eme Jammu. kamwe muri ka gace kari gahagarariwe na Mugiraneza kashaka ibwami. Kandi hano ibwami nta muntu n'umwe wari wemerewe kugira ngo yinjire ibwami adafite uburenganzira cyangwa adafite uruhushya ruturutse ku mwamikazi cyangwa mu kimwe umwami. Shambhunath के नेतृत्व में Ntawe wagombaga kwinjira muri kano gace adafite uburenganzira, nawe abirengagaho. Sasa hakuno igiturage cyose cyaje ku ruhande kiza hakuno ibwami. प्रणाम राज। Hey! जो कुछ भी बचा खुचा धान और Sasa hakuno nyiricyubahiro, नगद है, उसे भी आपके turi hakuno turahohoterwa. आदमी जबर Dukora uko dushoboye kose, tugatanga imisoro dushoboye, दस्ती मार tugatanga imitungo yacu, tugatanga ibidusagutseho, पीट करके tugatanga n'amaturo, ले जाते हैं। ariko ingabo zawe आप इस सब zirenzaho zikaduhohotera. Turahohoterwa. हमारी प्रजा को सताने वाला Turahohoterwa n'imiryango yacu. पति जल तरंग ही है। Hey! Yaje hakuno ibwami mu kure karama. हमारी रक्षा Nimuzehe mugire neza. करना और हम लोगों Natwe wanyarye nkeya का साथ wakabaye uturwanira, ukadushyira ingabo mu bitugu, भी है ना? ukaturwanira. भी बोलिए। Si byo abaturage cyane? Uwo mwanya kiri cyabaye uwo munsi, mugire neza yakaswe ukuboko. Ikigabo cyamukase ukuboko. Mwa bantu mwe, sinzi bimeze biti yo cyamukase ukuboko. Dore ikigabo, ukibuke muri Maki, umwibuke muri Maki icyo gihe yitwaga Sudipu. Uyu munsi yagarutse burakari. Hey! Burakari nday'umujinya. Ikigabo kirasatira, ni ikivedari gisatira hakuno, ni ikivedari. Ni gute utinyuka kuvuga ayo magambo nk'ayo? आज्ञा देती है, मैं Hakuno ibikorwa byose वही करता हूँ। biba biri mu biganza by'umwamikazi. Hey! Iyo banyita Burakari, kivuga izina ryacyo bakita Burakari. Sasa hakuno twafunze amaso, turahumiriza. Tumaze gufungura amaso, guhumbya mu kanya ko guhumbya, inzirakarengane zose zaraharenganiye. Abaturage bose bari bazanye na Mugiraneza bose cyabashize hasi, cyari kivitari. Muzehe yakaswe ukuboko, iyo barakaraga amenyo yabo yazanaga imikaya. नाथ को Uwo mwanya nta kindi cyaba, amenyo yabo yazanaga imikaya, none amaso yabo agahinduka ubururu. जिंदा छोड़ने का कारण यही था Ati impamvu Mugiraneza batigeze bamwica, कि जब भी लोग उसके कटे हुए हाथ को देख ati bagira ngo hatazagira umuntu uwo ari we wese uzongera gutinyuka idayimoni, azasigare hakuno n'ukuboko kumwe, abantu bose babona ko Mugiraneza aciye ukuboko bajye batinya, लोगों से मुकाबला ajya ababera urugero. नहीं करेंगे। Yakaswe ukuboko, asigara nimuze kugira ngo amadayimoni yose azatuma abantu bose batinya icyo bita abavedari, abadayimoni. Yeah. और जब वाक्य नगर Sasa igihe kimwe muri ako gace ka Nyamabuye, ने कर नहीं भरा, bari batinze kugira ngo batange imisoro. तो वेताल Uwo munsi abavedari लोग गांव में baje kugira ngo baze kuba bafata imisoro ku ngufu, अचानक आ baratinze gutanga imisoro. Abaturage muri aka gace ba Nyamabuye, imisoro iri hakuno dufite ni iyi. Sasa hakuno ni icyambu yumva gikubita muzehe urushyi, sinzi. Yeah. Reka umwana wanjye. Gifata hakuno sasa icyambu yumva gifata akana gato, reka umwana wanjye. Sasa hakuno Makazira akubita ikigoryi ibuye. Cyangwa yumva sasa hakuno umwana uri hakuno, mushiki we atahagarara imbere. Yeah. Wagira नहीं मारा है। Ni njyewe ugukubise ibuye. Dore ngo sasa aramwitangira, ni njyewe ugukubise ibuye muyumba. हमारे पवल मल्लिक को Nari mfite ubwoba ko uraza kubabaza Parumari. कुछ हो जाए। Kariya akana gatoya k'agakobwa bakize Parumari, icyo cyafashe cyangwa yumva. पता तो इस डर से मैंने Niyo mpamvu mfashe umwanzuro wo kujya gukubita ibuye, mbabarire. Sasa hakuno wowe uri n'akana gatoya, wowe uri n'akana gatoya. Sasa muyumba asekamo, muyumbu asekamo, arahindukira. Uyu munsi nabyutse neza, ndakubabariye muyumbu. Abaga umwana muto karabaye, sinzi ibigabo ni ibigome n'ibifedari n'ibidayimoni. Abaturage bose barareba, dore ngo umwana aragwa hasi. Yo umunsi mwana wanjye. Hira की Yeah. को मार डाला। Uwo munsi yarapfuye, mushiki wa Makatira apfa amubereye igitambo, yaritanze. ये उसने अपनी Yeah. Abaturage bose babaga batinya amadayimoni. Uwo mwanya nta kindi cyabaye ako yatabaye bakise Parumari. Yeah. Cyangwa Paru, katuvuge Paru tubihine ka Parumani. Haje hakuno gushimira Bakatira yagatabaye. Yeah. Waje gutabara nawe mushiki we nawe aramwitangira. Kaje hakuno gushimira, kamuhaye akarabo, bo bamwise Makatira, Makatira. Yeah. Sasa hakuno गांव के मुखिया sasa nta kindi cyari ku ruhande. Kinna. Umwe muri abo baturage Verma ने yafashe Poromari, aramufata, amujyana mu kandi gace cyangwa kimwe mu kandi gace Paul- kugira ngo ajye gusoreza ayandi amashuri yiwe. मल्ली को पढ़ने Yeah. के लिए Poromari बगल के देश में अपने मामा के यहाँ भेज दिया। Yagombaga kugenda akajya gusoreza ayandi amashuri yiwe, Yeah. akazagaruka yarakuze. Yeah. Yagombaga koherezwa n'akana gato bitewe n'ubwo bwo muri kano gace abantu barazaga bagahohoterwa, abantu bagapfa ubutitsa. Yarasezereye Poromari, agomba kujya kwiga. Yeah. Mu kandi gace nta kindi cyabaye. Filime turi kureba se bayise ngo iki? Izina rya filime turi kureba bayise ngo iki mwa bantu mwe? Sasa hakuno handitse puri ku basobanuzi bose, nta musobanuzi wose wasoma hakuno, ntawasoma hano kereka Sankara wenyine, papa bwenge w'utuntu tw'ubwenge. Naho nta wundi musobanuzi wasoma aya magambo. Puri bivuga iki mu kiwacu? Bivuga tiger cyangwa igisamagwe. Mu kiwacu bivuga igisamagwe. Hey! Igisamagwe. Sasa hakuno nta kindi cyabaye. Aba ni abakoyoboye, barakwereka haciyeho imyaka runaka, baciye imyaka runaka baragereranya. Hakuno mu ishyamba rundi hari ninde? Ni muntu ki? Yewe, pakira ibiri hakuno byose. Hari uwaje hakuno, ni Kabirege. Hey! Sasa Kabirege hakuno agira ati: "Hari umuvudari winjiye mu giturage cyacu." Karabaye. कहाँ है? Makatira rero. वही है एक जो बेताल के लोगों का सामना कर सकता है। Makatira ni wenyine ushobora guhangana n'abavedari. Makatira haciye imyaka runaka, muri make wari umwana yabaye umuntu mukuru, ahari ubwana haje ubwanwa. Sasa mu giturage ngo hari umuvedari winjiyemo, umudayimoni. Karabaye mu giturage. Hey! Hari umuvedari, turi umuvedari uri hakuno, ni umudayimoni we, idayimoni. Hakuno abaturage bose barareba, baje hakuno ku ruhande bari kureba ibiri kujya mbere hakuno. Ushobora kurwanya amadayimoni ngo ni Makatira wenyine. Sasa hakuno mu giturage hari uwabaye igisore, barakwereka Makatira yaragiye avamo igisore cyiza. Utazi Sankara rebere hakuno, muhora muvuga ngo Sankara ngo ntabwo bigaragaza, dore ukunsa nuku Sankara defije ni gutya sa, papa bwenge w'utuntu tw'ubwenge ni gutya sa. Umusore yapfuye yo taye niyo ninde? Ni muntu ki? Idayimoni. Burya hari ibintu amadayimoni abona agatinya. Nanjye uyu musore mubonye nabwatse tu. Sasa hakuno idayimoni iri mu gace, hari uwaje, Vijay Orojinamuzi, Vijay Orojinamuzi yaje yitwa Makatira. Ndagiye tu, ndagiye, uzasanga i Burundi hafi, ni mu Burundi, ndagiye tu. Idayimoni, dore idayimoni riparikira hakuno. Idayimoni. Ah, ujya he? Ugenda ujya he? Ugenda ujya he? Dore idayimoni, dayimoni Makatira. Hey, karitsiye arayizi, ntacyo wamubeshya, karitsiye arayizi, ntaho wacikira. Dore imigendere dayimoni byari bifite amambaraga uko birakara niko amenyo yabyo yahindukaga n'amaso yabaganuka ubururu. Dore imigendere, dore imikurikire, sinzi Makatira ry'inyomeko. Urajya he? Karitsiye ndayizi sha, aha ni iwacu, aha ni iwacu. Abaturage barareba, abaturage barareba Makatira. Dore kigaba imigendere, dore icyo bita imigendere, dore imigendere. Sasa hakuno dore ngo sasa kirafatwa, karabaye, sinzi abaturage baba indeberezi, abaturage baba indeberezi. Sasa hakuno kumenya kimugeze, idayimoni ryongeye guhaguruka. Umenya bitagenze neza. Yo, ku ruhande Makatira, kigabo cyaje n'uburakari, kumbe Makatira yakitendetseho. Mama shenge yakitendetseho ya, asekamo bisa nkaho ari imikino. Ndekura, ndekura, ndekura muginga, ndekura. सरकार, सरकार। Nyakubahwa, nyakubahwa. हमें माफ Nyiri icyubahiro. हमें माफ कर दीजिए। Uyu munsi nafashe ikiganza cyawe, ukuguru kwawe. आप Nagira ngo utubabarire, twatinze gutanga imisoro. बेताल है Utubabarire kabisa. और हम बात Niwe mufedari w'inshuti yacu. Haza hakuno umufedari, ariko umufedari w'inshuti y'igiturage ku ruhande. बड़ा दिल रख के हमें माफ Ubutaha tuzatwishyura imisoro ku gihe. Umufedari waje gufata imisoro hakuno. हम लंबी कतार में खड़े Tuzatwishyura imisoro ku gihe, humura, ntugire ikibazo kabisa. थे। Magadhira, हमें जो कर भरना है। Makatira, iyi niyo misoro yabonetse, iyi misoro igomba gutangwa iyo muhereza. Yeah. Magadhira को बीच में रखकर किसी भी तरह इस बार तो Impamvu mwese mubari hakuno ni ukubera ko Makatira yafashe ukuguru kwanjye. तुम लोग बच गए क्योंकि Ikindi gihe nimutinda gutanga imisoro, रोक लिया। mwese muzambona. लेकिन आइंदा कर भरने में अगर कोई चालाकी दिखाई Hakuno Makatira n'utumye mugira mbabari. Gisa- Mwese ubutaha muzambona nimutinda gutanga imisoro ku gihe. Cyari ikividari ku ruhande. सरकार, आपका नाम? Bidari. Bakwita gute? Banyita Ridari. बड़े भाई विदारी। Vidari, bakita Vidari, ariko njye kanyita Ridari. हमें माफ Vidari. विदाई हम Vidari uragahoraho, Vidari uragahora ku ngoma. हमारे Yewe. जिंदाबाद बोलो भाई। Ko mutavuga Vidari ngo mumusingize? जिंदाबाद। Vidari, Vidari. हमें माफी Vidari. विदाई। Vidari uragahora ku ngoma, Vidari, Vidari, Vidari. Hakuno yaraje gutwara imisoro, yabaga aturutse ibwami akaza gutwara imisoro. पूरी छोले मास। Vidari, Vidari, Vidari. Yamufashe ikiganza, yafashe nuzi kuguru kw'idayimoni. ओ मगधीरा। Makatira, Makatira, sasa haje papa w'iyi myaka imaze kwisunika, muzamaje gusaza. Yeah. गांव तुम्हारी बात Sasa mu nyuma umusore wacu arigaragaje kabisa. हो गया Yafashe ukuguru kw'idayimoni. है वो गरजता। Yeah. Ubutaha आज पैर पकड़ agomba kuzafata mu ijosi. Ntabwo azafata ukuguru kw'idayimoni, ahubwo Makatira ubutaha azafata ijosi. आपका आशीर्वाद होना चाहिए। Yeah. Arigaragaje, yitwaye neza Makatira. गांव में जब कोई Sasa hakuno ku ruhande muzehe, आता है तो muzehe hakuno ku ruhande ugira kurikira amagambo. आशीर्वाद होना चाहिए। एक छोटी सी मदद चाहिए हम। Sasa aragira serivisi ngira ngo musabe Makatira. हमारे गांव में जब Bitewe n'ukuntu Makatira asigaye yigaragaza nyine nk'umuntu ukomeye cyane, तुम्हें उसे सुरक्षित लेकर आ nagira ngo amfashe. Teho. Hari umuntu aza kugira ngo yeze kuba yafata ku nkombe y'amazi, aza kujya gufata uyu muntu. यहाँ पूजा है, दिन भी बहुत अच्छा है। मेरी बेटी पवल Ni Mallik umwana wanjye. पढ़ाई पूरी करके Barumari agiye kuba yava ku ishuri. गांव वापस आ रही है। Nagira ngo aze kuza kumufata, murindire umutekano. Makatira agiye kuva ku ishuri paru. सुबह सुबह। Ndakwinginze, अरे जाके wamfasha ukaza kundira umwana wanjye. बेटा। Fasha vida. Yeah. Aho kugira ngo amuze kurinda, amurinde abavidari. ये Rero aramuzi paru, aciye imyaka myinshi, ubu paru yarakuze. ये भी ये Yemera ikigoryi. Yeyi kene- Turajyana. Haza ku ruhande. Ya, agomba kujya kuzana umukobwa, cyarabyemeye, twazize cya kananga kibyemeye ya cya Makatira. Sata barakwereka ku ruhande umwana agomba kuba yajya gufatwa, muzehe हरी होगी। yohereje umwana ku ruhande ya. Sasa ni ukuza gufata umwana wa muzehe ya, muzehe Rutambi ya. Tarak Ah, turamukura he koko? Sasa hakuno manengiri ni ugushaka umwana, hakuno kurona umukobwa turamukura he? Uwo mukobwa uri gushaka se wasanga n'igihe haje hakuno sasa akanagira ukarabe ka Roza. वाला कौन है? Roza, yewe Roza. मैं हूँ बलमा। Sasa ko utari kundeba, wasanga n'igihe baje kureba ngewe. Tarak नहीं हूँ। Nayo kurora ni agatangaza. मार Ya, sasa manengiri hakuno imiteretere yiwe ni nayo. ठीक। Manengiri, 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 manengiri. दुनिया में Ntabwo ubona ubwiza bwanjye manengiri. Umushaka- Bose n'umugabo muhura mu nzozi zanjye, umugabo umeze nkawe manengiri, ayowe data. तुम्हें देखते ही मैं Nanjye nyikubona nabonye ubwiza bwawe, ubwiza bwawe ngira kuburiza kigwa aho ngaho ugenda ugaturwa. Hey, Abi- umukobwa nawe bari kubona. क्या? Hakuno hari abakobwa benshi, kugira ngo bamenye uwo ari we ni intambara. Sasa hakuno ubundi bw'abakobwa bose babuze umukobwa, hakuno ni umukobwa udasanga abandi. Hari umuntu ubona ukabona ko adasanga abandi, nk'iyo ubonye mama bwenge ubona ko ntawamusimbura. Yeah. Sasa hakuno Makatira ni inshuti y'abana n'abato, kana kamutugira urutoki. Yeah. Agize gutya hari uwo yabonye, arebye hakurya uwo yabonye. Mwa bantu ngo burya ngo hari ikintu ubona ukabona ko gitandukanye n'ibindi. Yabonye umukobwa bita cyane juru, apana ako kubona ukagira ngo basanga cyane kuzimu. Umukobwa ni mwiza, mister, ni mwiza. Dore imirebere, mwa bantu mwe, ibikobwa mwige kureba. Nsanga igikobwa kirakwiye kugira urugabo, mister. Kisora byaratukuye. Abakobwa mwitege kugira mugire amaso y'imyeru mu bushaka vitamine C. Uzayisanga muri za dodo, muy'isange mu ndimu. Usanga ijisho ryagiye buri mutuku, amaso yanyu azahinduka imyeru. Mugabanye kurya inyama. हमारी Burya ngo usanga ibiryanyama byose amaso yabyo ahinduka umutuku. Uzarebe nk'imbwa, isanga zifite amenyo amaso atukura. नहीं है। Kugira ngo ubyemere, kubera ko inka itarya inyama, uzasanga amaso y'amatungo arya ibyatsi yose afite amaso y'imyeru. Rero n'umuntu iyo usanga akunda kurya za dodo, ibintu by'imboga, amaso ye ahinduka umweru. Rero abakobwa, muyoboke za dodo, ntimuzabeho ntabwo n'abarangiye umuti mutazabura abagabo. ये तो कविता बन गई। Sasa ku ruhande batangiye kugenda baganira. Umukobwa yarakoze cyane. वैसे मुझे बोलना तो नहीं चाहिए, भगवान की बनी हुई एक रचना हो। Sasa kuno ये सारे hari Kamanzi we. Mata- Ku bijyanye n'imiteretere yo, ni agatereta ubaroshya gusa. Bari kugenda baganira. सब बहुत अच्छा चल रहा है। कल ही हमारे मगधीरा ने वेताल के पैर पकड़ Sasa Makatira ejo bundi mu giturage cyacu aherutse gufata ukuguru kw'idayimoni. लिया है। Cyabaye igisitari ngo cyafashe ukuguru kw'idayimoni kuko nibyo. भांडा फोड़ दिया। Makatira बेटियों के niba afite ishema ry'igiturage cy'iwacu, niba warafashe ukuguru kw'idayimoni, rwose ni ibintu bitangaje. Abavedari bari abatinyaga cyane jaho, bari abantu bakomeye cyane. हमारे Ceka aho ngaho. वाला मर्द नहीं है क्या? Sasa bageze hakuno hari abitambitse mu nzira. अरे भाई मगधीरा, Mana nyagasani, Makatira, इस घोड़ा गाड़ी को बाई katisha ifarashi, तरफ से दायां कर dusubire inyuma tugende tubwake. निकलेंगे। Makatira निशाना लगा gata, Makatira, mfite igitekerezo. आगे बीच वाले आदमी के पैर पकड़ ले, तभी बचेंगे। Genda wongere ufate ukuguru kw'idayimoni, ubundi dayimoni uyisabe imbabazi, itubabare tugende. ठीक कह रहा है, पहले यहाँ से बच। Mutekereze uburyo muraza kuva hakuno. Sasa baguye muri ambush y'amadayimoni, karabaye. Mu ishyamba harimo amadayimoni, karabaye. Sinzi aya inzira yose bayibannye aho parari. Umusore yaje ku ruhande, aza afata ukuguru kw'idayimoni, basi ayisaba imbabazi. Kumbe se amadayimoni ayakoramo n'indwanyi Vijay Originamuzi, indwanyi bya nyabyo Vijay, hey, Originamuzi Bakatira, hey. Iyo tureba yise puri musore avayo, yawe sinzi yawe data we, bagaba ikintu igipfunsi waherwa n'urushyi. Bandi bari dore ngo baramuha ibigo bifite amambaraga, icyo bita amambaraga parikingi bambi. Musore nagera hasi turapfuye we. Sore ni inyamaswa, icyo bita inyamaswa mu icyo bita inyamaswa mu. Abagabo ni benshi si umwe, ni benshi. Abagabo ni benshi, abagabo ni benshi si umwe, ni benshi. Abavetari dore mu butaka bavanye abagabo ni benshi, dore mu butaka, dore mu butaka abagabo baravanye ni benshi. Ubushoka ibagashoka amadayimoni y'abavedari, hey! Bagabo dore imigendere, wa ni umugeri wa ni umwe, dore migendere wa ni umwe ramuronde sinzi box biniki rwa ni urushi, ibyo ni inkokora sinzi undi ariye. Bavanye ni benshi, Rwanda ibiniki twendereye twendereye yewe. Dore ni ndwanya ni umugeri, icyo bita kick. Mana we, mbega umuzoro urwana we, wagira ngo ni izangara. Kobwa hakuno yumiwe, yagukubitiye abagabo shaho, bagabo nkota, nkota nazitinya, sinzi inkota nazitinya, ni indwanyi. Makatira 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 ni indwanyi hakuno. Sasa mu biti bya nyabyo, bya nyabyo. Mana wijya ikigoryi vaho nirebera agafilime hakuno, ndi kureba agafilime. Sasa hakuno hari ikindi cyaje, dore imigendere y'abagabo. Twendereye twendereye. Hey! Sasa hakuno bifite amambara agashaho yagasoko. Sasa hakuno habuze gato agashoka kari kamuriye, gahumetse kari kamuriye. Tara mu kirere, mu kirere, mama we, kibaga data we, mugeri ng'agapira. Ibi ni iki? Uzambaza nzakubwira. Nsanga rangururu yabaga data we, yewe data we. Hey! Bagabo barakubiswe shawe, barakubiswe shawe, barirukanse. Nagiye, nagiye, bakubise nyine inyamaswa hakuno shawe, yewe ga data we. Hakuno disiparu yakomye amashyi. Umusore nk'uyu utamuha amashyi ninde? Ni nk'utasankana amashyi ninde? Hano muri gusobanura, muri kureba iyi filime, mwa bantu, amashyi ntabwo nyakwi. Mwamaye amashyi yewe, mwamaye amashyi, ndabemera. Hey. और शेर की Sasa hakuno mureke gusakuza. कहानी में तू शेर है ये Sasa hakuno Makatira साबित कर। kabisa urigaragaje kabisa, ukoze iby'akataraboneka. के भगा दिया। Yeah. इतनी Makatira sha ni indwanyi shaho. ने उसके पैर पकड़े। Ni indwanyi shaho. पवन मल्ली के लिए चाहे पूरी Parumari, umukobwa bamwise Parumari. मर के खत्म कर दूंगा, लेकिन वहाँ गांव में सब Cyatangiye kwiyemera ko umuntu wese ukoze ibigwi usanga yivuga ibigwi. नहीं। Filime iri hakuno. वीरता का दूसरा नाम है सहन शक्ति। उसको अगर कोई डरपोक का नाम देता है तो मैं क्या कर सकता हूँ? अब बात यह है कि Icyo gihe nako kanya dusubire mu cyaro ja. पर Bagiye Nyamabuye, uwirya wese nuwatsinze. Atangiye kwirya ku ngoma, ducomoke twendereye hakuno, nta kindi cyabaye, baje mu gace muri Nyamabuye kwa Kazungu. Du ni ahangaha, ni muri za nyakatsi kwa Kazungu. Nyamabuye niho honyine hasigaye nyakatsi. माँ। Sasa mama, sasa Parumari haje igihe kirekire Paru. Yeah. माँ। Yaje gushimira ababyeyi biwe. रास्ते में बड़ी मुसीबत आई, लेकिन मगधीरा ने हमें बचा Sasa hakuno twe twatewe n'abadayimoni. लिया। हम तुम्हारे शुक्र Makatira aradutabara. Kuja. Makatira ukwiriye gushimira. Yeah, wakoze cyane. हाँ पिताजी। Ah, papa. Sasa hakuno Makatira yaje kureba papa wiwe. Hakuno we na papa wiwe bameze nk'amaji nabe. We sha, wakoze ibiki sha? Iyo cyakoze amakosa abimenya niko sha, niko sha wakoze amakosa hano. Aza muzehe, muzehe n'umwana. Yewe yewe yewe, muzehe, muzehe, muzehe viye, muzehe niko viye wanje. Yeah. Cyarakuze, cyabaye igisore. Bwaragotorwa n'akana gato. हो रहा है। Yeah. भेजी गए वेताल लोग सच्चे। Yarwanye n'abavedari papa, nakubise abavedari shaho, ntabakubitaga shaho. Cyatangiye kwivuga idisi. Umuryango wishimye ni Maningiri hakurya, dore Maningiri na Kamanzi. तेरी दिलेरी पर Mwana wanjye rero, Pawan Malli तुझसे baya ntabwo bari abadayimoni ba nyabo, nibo bamuteze kugira ngo amenye ibyo ari byo. करेगी। Karabaye, muzehe sasa agira ngo asuzume imbaraga z'umwana, amutega abavedari b'iwani baruhuburika, nihaza n'abandi zabadonda yewe. उत्तर। Muzehe ni umuhanga, yateze icyana abavedari kugira ngo arebe umwana w'imbaraga amaze kuba yagira, nta kindi cyo ku ruhande. Sasa kuno batangiye guserebura. Yeah. Baserebura ku ruhande, Makatira yatsinze ikizamini cya mbere, yarwanye n'abigize abavedari, gusa ntabwo yarwanye n'abavedari ba nyabo. Yeah. Abadayimoni akaremba kabyina n'abakunda cyane. Sankara the Future nakoze nayo, aracyari Sankara the Future, tubagenda biri mu the Future kuva muri The Future Entertainment. Ukeneye kwamamaza wahamagara kuri 0780978439. Ukeneye kwamamaza mwa muntu wahurira hirya no hino, aho uri umuhanzi cyangwa umukinnyi ufite business, uri umucuruzi itagenda neza. Iyo yaba igenda neza, kugira ngo mwa bantu mwe ushobora kuba ucuruza nko mu gace kawe wenda nk'abantu bagera mu bagera mu bantu 1000, ako gace waragafashe, ariko twakwamamariza ugasanga ku isi yose uramenyekanye. Filime zacu zambuka imipaka za Tanzania zigerayo, mu Burundi zigerayo. Sinzi impamvu rutatuma tukwamamariza. Duhamagare kuri 0780978439. We duhamagare tukwamamarize, ibiciro twarabimananiye. Dore ni no hey. We duhamagare gusa urebe uburyo tukwamamariza. Uri umuhanzi urakora indirimbo ntibazirebe, kugira views 5, icyo kibazo cyarakemutse. Yeah. Iyo tukwamamarije utangira gukubita za miliyoni z'amaviews iyo uri umuhanzi. Hey. जरा देखो जरा आ गया है पुली पुली। Puri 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 igesamagwe. Yeah. Koga bamwakisha akaririmbo, batangira kumubyinira. Ndaje dukomeze, Sankara wanyu kabanywa ku mazi, ndaje dukomeze. हे मन में है राम। एक। टका एक टका। पुली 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 पुली। Sasa nta kindi cyabaye, abaturage baraserebuye, ibyishimo mu giturage, ni igiturage cyishimye. Yeah. Sasa ku ruhande nta kindi cyabaye, Makati yaje kwa hakuno. प्रणाम मुखिया जी। Sasa hakuno arasuhuza muze, mwaramutse mute? कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ बेटा। Bite muzere mutoya? Yeah. से आज Sasa harakonje, habyutse akabeho shaho, habyutse akabeho ko kubita kaburakeye. इसीलिए तो इस Ah, nanjye आ, niyo mpamvu आ, मजा लेने की Ah, nifuje hakuno gutembera nota ndi kugenda mfata akayaga. आपकी बेटी को लेकर Hano nifuza kugira ngo mfate umukobwa wawe पहाड़ी पे tube dutemberana muri iyi misozi. Sasa hakuno cyaje gushora mu bintu ni kwa मैं जाने की सोच रहा हूँ। ये कैसा मजाक है? Eh, umwana wanjye kugira ngo mufate umujyane mu misozi yo gutembera nabo मौत cyane अच्छा है खेल dutemberane kabisa. Muze hakuno ku ruhande n'umufungamutwe. कुछ और थी, Umva numva bishoboka bite? अब वो बड़ी हो गई। Umwana wanjye uragira ngo mufate mujye gukina mu misozi, ntabwo mukiri abana mwakinnye bihagije, mwarakinnye. Umwana wanjye ubu yarakuze, ntabwo akiri umwana ngo mujye kwirirwa mujye gukina ibyo kwihisha iby'abana. Sasa hakuno ka paru kari hafi aho kari kubyumva, hakuno areba kure. ली Ye paru, चलोगी क्या? बस है। ngwino tugende tujye gutembera. Eh, ngwino tujye gutembera. Sasa hakuno papa yabyanze. सुनो बेटा, Rero mva nkubwire umwana wanjye अब तुम जाओ यहाँ से। ntabwo ashobora gutera intambwe imwe ngo ayisohore hakuno ahangaha mu rugo rwanjye namuhaye uburenganzira, ntabwo yasohoka muri uyu muryango, ntabwo bishoboka. समय बर्बाद Rero wakwigenda, ntabwo umwana wanjye uyu munsi namuguhereza ngo mujye gutemberana muzere umufungamutwe sana. मत करो Wapi icomokere करके एक कदम भी बाहर। Ntabwo umwana wanjye yagenda ataguha uburenganzira kuno. Hasi umwana hakuno do paru yaciye hakurya acize mu gikari cyo mu gikari hakuno. क्या है ये? अब Twigendere natwe. पिता की बात का क्या Abana babaye bite muri iki gihe? मान रह गया? Urabona ngo arasuzugura papa we akaringa umuryango. मैंने कब पिताजी की Mama nawe wikamye, ntabwo nsuzuguye papa. बात टाली है माँ? तभी Papa yavuze ngo तो दरवाजे से एक ntabwo nshobora kurenga uriya muryango nkureze ngo ntabwo nawurenga atabaye uburenganzira. कदम आगे नहीं बढ़ाया। Rero nanjye nafashe umwanzuro wo kugira ngo nce mu gikari nce mu idirishya kugira ngo papa namusuzugura. Rero ntabwo nsuzuguye papa. पीछे से आई हूँ, चलूँ माँ? Twigendere rata caro umwana wanjye. Sasa atiri uwo munsi yajyanye umukobwa barakuranye n'abana. कल आपने कैसे पहचाना कि मैं ही पवल मल Ati wa munsi wambwiye ni iki? Wa munsi uza kumfata ku mazi. उसे Yeah. Wa munsi icyatumye nkumenya ni kimwe, मरी थी। nabonye amaso yawe. इन्हीं आंखों ने आज Nyamara kubona amaso yawe nahise nkumenya. कुछ तो है इन आंखों में। Hari ikidasanzwe kiri mu maso yawe. क्या? Nyamara kubona amaso nicyo kirimo. सी होती है पता है तुम्हें? Amaso yawe hari ikirimo kidasanzwe. Yeah. Atangiye gushora mu bindi. थोड़ा बहुत गुजराती औरतों के कपड़ों की तरह, थोड़ा दिखाते हुए थोड़ा छुपाते हुए। Marathi औरतों की तरह बंद करने के Sasa aramwibutsa ibyabaye kera, बावजूद igihe mushiki wiwe sasa yamwitangiraga agapfa, ही पहन के nawe agakubita ibuye, तरह थोड़ा agakubita ibuye mu yumba ibyabaye kera. थोड़ा खोल। Aramwibutsa barakuranye abana. इस मामले में तो एकदम अद्भुत कविता है। कविता सुना के ही फंसाएंगे हमें। हम तो Yarahindutse cyane, yazanye ikiroso, yazanye icyana, अभी icyo bita icyana. Ntabwo urasekamo, mfite amagambo meza. Iri- Umusore mwiza. मेरी शादी Ati nanjye aho nabaga mu gaturage, करने की जल्दबाजी कर रहे ati bateguye umusore, bari bagiye ko bamushyingira umusore. देश में थी। Ni gute se washyirwa n'umusore? अब तुम्हें कैसे किसी के साथ Ubizi ko njyewe aho ndi nahoze ngutegereje n'imyaka yose yanjye yose ngutekereza, ni gute washyingirwa n'uwo musore? Yeah. Kandi njye imyaka yanjye aho nari ndi hose nahoraga ngutekereza. Paru ushobora kuba yashyingirwa n'undi musore. Naza ku ruhande barakwereka mu ijoro baje mu kabwibwi, baje icyo bita mu kabwibwi, ako bita akanani. Yeah. Agiye kugenda afata umukobwa. Yeah. Ntibakatira, babaretse kugenda hakuno ngo ufitiye icyo bita akamano, akamano akaye kamano. Aza hakuno aryamahaye, bigaragare ko ari impano. Yeah. Yamuhaye impano. Burya impano y'urukundo ntabwo ari ngombwa ngo ibe ikintu gihenze. Umuntu ugukunda yaguha akantu gato kakagushimisha, ariko abakobwa b'iki gihe utamuhaye icyo bita ifaranga cyangwa mo kimwe imisatsi yashaje umujyane muri salon, ngaho ntabwo muba mukundana. Umukobwa wa nyabwo ugukunda bya nyabyo ntabwo agukonsoma, ntabwo agusahura, ntabwo akugira iduka. Sasa hakuno paru arebye hakuno, yamuhaye ya mano ya rwa rurabo rwa kera, ka karabo yamuhaye kera yakabitse neza, amanje kugaruka arakamusubiza, nawe nta kintu cyabaye. Yeah. Ugukunda ntabwo yishimira kugukonsoma, ahubwo aragushyigikira n'utwo duke, ahubwo akatwongera. Yeah. Ariko utagukunda ararya agafenkenya, urumva wa muntu uha. Sasa hakuno makatira ibyo mu bintu biri gucamo, yaje guserebura kumbe sasa maningiri yaje hakuno maningiri. Tarak Mangal से मेरी Eh, makatira, makatira we, ngufitiye amakuru aryoshye hakuno, ngufitiye amakuru n'umusezo mwana. N'aya makuru se mwana, ntabwo wabimenye ibyabaye? कैसे? Ni ibiki mwana? Ngiye gukora ubukwe mwana, ngiye kujyunajyuna mwana, ngiye gukora mariage, ngiye gukora akazi ko mu gikoni, ngiye gukora ubukwe. तो Ugiye gukora mariage? Ashipur Nubwo bwanwa bari kukoshya kigoryi. क्या भाई? Hoya. बात का ख्याल रख। Makatira, ni nkora mariage, मेरी शादी सामने खड़े रह के करवानी पड़े। niwe muntu ugiye kujya umba hafi. करेंगे। Agiye kuzamufasha ibyerekeye na mariage, agiye gukora mariage ni maningiri. अरे जल्द Maningiri, wakora mariage gute? है कि तुम अभी जवान हो। Umva umukobwa kabisa namutsindiye kabisa. खुश। Namutsindiye, agiye kuba uwanjye kabisa. Wagme- Umukobwa roza rwose agiye kuba yabuwanjye, ni ukuri ugiye kumfasha kabisa. तो भी बता दोगे तो Ukora ahubwo mbwira. Tarak के पास जाऊंगा अपना। Agiye guhindura imimerere, agiye kuva mu musore cyatinze gushaka dore imyaka. तो एक सीधी बात पूछूं क्या तुमसे? None sasa rero nagira ngo ngire inama, sasa hari akantu ngira ngo nkubaze. हाँ, पूछो। Mbaza, ni iki kihe kibazo ushaje ufite? सुहाग रात में Sasa ngira ngo umenye iyo abantu bamaze gukora mariage, buriya bakoze mariage, आ, mbere y'uko bajya mu gitanda kugira ngo sasa bakore akazi k'abantu, akazi ko mu gikoni, दूध और फल के bakore akazi ko mu gikoni, ibivuga ibigwi, buriya ntabwo babanza bakanywa amata n'inuza nini, bakanywa amata bagafenke. Sasa hakuno ikigo kiri hakuno ni cya maningiri mu bikorwa, ntabwo kizi ibijya mbere. क्यों भाई हंस Urimo uraseka, ikiri kunseka? फल और दूध। Yewe data we, nibyo kuko barabanza bagafenka inyama kugira ngo ugire akabaraga pfiriye, ugire akabaraga. Yewe data we, ugire akabaraga. Hakuno basekamo, yarazetse jawe, yarazetse jawe maningiri, buriya nanjutse, ikigo kiranjutse ntibwatutse ku ruhande, ni agace kishimye. Hakuno barashengerera iby'iwabo, barashengera abamuzeru utabi. Yeah. दर्द ना हो। Barashengerera. मैंने Yeah. Baraza bagashengerera iby'iwabo, uburyo buri gace n'imigenzo yako. Sasa hakuno kigatera umukobwa amaso mariage uyu munsi, maningiri yagize mariage. Nyuma ya mariage sasa maningiri avuye, ah, maningiri sasa, yewe yewe maningiri. इस सुहाग Maningiri, ikintu uvuga? कितनी Mana we, इंतजार कर nta kintu nari ntegereje nk'uyu munsi. Uyu munsi ni uw'agatangaza, nari ubuzima bwanjye bwose we. Maningiri, nawe ntungakabye ako. Maningiri, maningiri n'uroza bakoze mariage, filime irako. मेरे बापू फूलों के Hasi umuntu watatsanganiye जी जैसा आप जो igisaza cyanjye cya patata zako. के सारे Igisaza cyawe kivandimwe cyane none yatatse nta buriri buhari bwo kuryama, ताकि हम सुहाग ibihari wagira ngo ni ibintu byo mu iduka bacuruza. Hakuno ikindi cyumba nyabaki turarara he? Maningiri, ntugire ikibazo maningiri, maningiri arafiringa mama maningiri. रात में मैं Sasa hakuno haje kamanzi. टपक पड़ाऊं कैसे? Urabibona gute maningiri? Shit, Ikigore cyo nakurikirana. बहुत ही बेशरम है तुझे। Ni gute? Utinyuka kwinjira mu cyumba ahangaha cy'abageni. नहीं बोल। Ikigoryi, urakora icyangaya. के नजदीक भी दिखे तो तेरे टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। चल। Ngwino hakuno, sohoka, sohoka. Cyarujyona kigoryi, afata ikigoryi cya Kamanzi. Uma dikha. Kamanzi muginga, Kamanzi mu bikorwa. Genda kigoryi, ntuzagaruka hakuno, kigoryi gusa. Hakuno yatangiye kubyimya agatuza, amaningiri yakoze mariage na mu rugo, bakumuvogera urugo. दामाजी, क्या हुआ? Sasa hakuno se umukwe, yewe mukwe wanjye, bigeze bite? Sasa hakuno iyo bakoze mariage, muze aba ari hafi nyir'umukobwa kugira ngo niba byagenze neza. ये सुहागरा वाले। Ikigoryi cyaje hakuno, kinjira iwanjye, kiza kinjira hakuno, kijya twumviriza ikigoryi kabisa. डर गया। Tugomba guhamagara polisi kabisa, ibi ntabwo nabyihangana. लो बहना। Yewe iki? वापस बताना। Aho ngaho ugende kabisa, uriya kubona mu maso yanjye. Umva, ikigoryi kigomba kuzagaruka aha ngaha uko maze kubyara abana bagera kuri batatu, nibwo nongera kugomba kuba nakibona mu maso yanjye. Abagabo nka bariya ndabazi. आप सासू माँ को लेकर उस तरफ। Umwana ubu ngubu namuzehere nawe ugiye guhita utaha, nyisigara n'umukobwa wawe, turasigara twivuga ibigwi. Turagira tugira gutya ye n'umukobwa wawe. Yewe, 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 kumbe hakuno dore ngo ipusi iramuca hasi mu maguru. क्या? Ni iki kiguca? एक बिल्ली तो गई। Ni ipusi nciyemo, ntabwo ari inzovu iciye mu maguru, mwana wanjye rero. बीच में से अगर Ibi bintu ndabizi, twebwe nk'abantu bakuze, iyo ipusi iguciye mu maguru ntabwo uba wemerewe kugira ngo uryamane n'umugore, urumva? Ntabwo wemerewe gukora akazi ko mu gikoni, ntabwo biba byemewe. चलो बेटी। Mwana wanjye, tugende, tugende kabisa. Umugabo wawe rwose ipusi imuciye asaba nuza. नाश्ता कर। Ntabwo biba byemewe. Yewe ga data mbaye umwana, umugore wanjye baramujyanye, baramwishurize. Hasi hakuno ipusi yamuciye mu maguru, baje hakuno kwa nuza. बिल्ली जब इनके Kwa buhumyi. पैरों के बीच से निकली Ahantu ugera bakakugira impumyi ku mupfumu. Ubundi abahumyi ni abapfumu, abahumyi, kuko baraguhumya ukabika ikigoryi, bakakubeshya beshya ngo ugiye kugira amafaranga byaye. Usanga ibipfumu biba byambaye za bodaboda, ariko ngo ugiye kugira amafaranga ugendera mu modoka, ugasanga na n'igare kigirira kuki batabikora ngo ayiguhereze agendere iryo kuri iryo gare. Hakuno baje kwa bahumyi, bahumyi ni abapfumu. इनके पैर Bahumyi atangira kubabeshya, yewe. शुक्र चौथे स्थान में था, चौथे स्थान। Sasa hakuno umuco wacu, iyo ipusi iguciye mu maguru uba wagize imikasiro myinshi cyane mu maguru. Uwo munsi wakoze mariage ntabwo wemerewe kuryamana n'umugore. रात नहीं मना। Kereka iminsi igera kuri 3, nabwo n'umutima baguhaye. मैं क्या? Urumva ntabyihangana gute nyewe kandi nakoze mariage umunsi? मेरा बहुत जल्दी बचा। Ntabwo waryamana n'umukobwa wacu utabasha kubabara umuti. इतने उछल Sasa bomye hakuno ku ruhande कर क्या करोगे? yo gutanga imiti. Karunga. Ntabwo nabyihanganira kabisa. Cyaye. Sasa hakuno roza. लिए कोई ना कोई तो। Ntabwo rwose mushaka ukuntu mubigenza kabisa, ntabwo nabyihanganira. Se pura- Ugomba kuryamana n'umugore wanjye kabisa, ntabwo byashoboka. Ni ngombwa akazi ko mu gikoni. नहीं है। Oya we, karabaye iminsi 3 rwose. आधी सुहागरात होगी। Nyuma y'iminsi 3 कुएं का पानी। nibwo uzongera gufata umukobwa wanjye ukongera ukamutsindira. जरूरत पड़ी तो मैं। Oya, urabyumva chérie? Nuko ni chérie nawe, ihangane chérie. एक Ni roza. गे तो गड़बड़ हो जाएगी। अबे हट, काम खराब कर दिया। Ayo mushaka uburyo muvuramo, data nta kindi cyakora. Ture tuvuye kuri maningiri, tuza hakuno, hakuno kuri Makatira. Makatira nawe yaje gushora mu bintu hakuno. Makatira ageza gutya kubita umukobwa, akabuye napfuye we. Cyangwa ndi gusa kirambabaje. Wenda tucomoke tujye mu kinani, bajye gukina iby'abana bahoze bakundana bakiri abana, n'ubu baracyakundana, urukundo rutangira mu bwana. अरे वो क्या, युद्ध Batangiye kugenda baganira. कर रहा। को भगा। Makatira na Poromani. सिर्फ तीनों बच्चों को भी साथ में तैयार कर रहा हूँ। Ageze hakuno umukobwa, sasa hakuno b'amagambo nari mbibye, mwihangane gato cyane, ari nyweye ku mazi gusa, mwihangane. हाथ क्यों इतने रूखे हो गए? अरे Intoki zawe kuki zikomeye? वो क्या है ना कि Mpora niteguye ibintu bijyanye n'imirwanire. युद्ध की तैयारी कर। Niteguye kugira ngo nzajye guhangana n'abadayimoni n'abafedari. गाने के लिए क्या? Ibitoki bye byaragiye biba nk'iby'abakarani. हाँ। None se uzakora iki? पर सिर्फ Umva, nagira ngo sasa nyuma y'uko yo kurwanya abafedari मैं ही नहीं, अब nzasha nza Ne, tino- nzita ku bana banjye. बच्चों को भी साथ। Abana banjye bagera kuri batatu. Umukobwa arahagarara, yikanga mu cyo cy'uburyo ngo gifite abana, kiratambuka. Ko uhagaze kandi bigenze bite? Ko uhagaze? क्या? Kayoba, bigenze bite? Kayoba. क्या हुआ? Kayoba, bigenze bite? Niki kibaye? नहीं, वो आपके बच्चे हैं क्या? Ntabwo nari mbizi ko ufite abana, ufite abana, abana. Ntabwo rero niba cyaratembere nubaze ngo gifite abana. अब तक तो नहीं Abana mvuga. है। तुम Ndavuga abana. साथ दोगी तो हो जाएंगे। Ni abo bana niwe uzamfasha kugira ngo nzabagire. Nuramuka utamfashije ngo abana mbagire, ntabwo nzagira abana. Muri make niwe uzamfasha kugira ngo nzagira abana. Kobwa kibyo koko se uravugisha ukuri? Yaragize ngo disi gifite abandi bana hanze, naho ni cya Kananga, disi ni cya Makatira. सच में हमारा पैदा होगा। Ati niwe wenyine, disi aramukunda. अपनी दिल Bakundanye mu bwana. ते हो। Yeah, ni paro. इस हंसी को मैं समझ Cyatangiye kumutera icyo bita imitoma, imiheheto. मैं Ntabwo umusore wese ukubwira amagambo meza ariko aba agukunda. Burya ngo urukundo nyarukundo rugaragarira mu bikorwa. लेकिन अगर धो हो तो Sasa hakuno arasatira. Umukobwa ku ruhande nawe uko bigaragara, burya ngo ugukunda ijisho rikwanga urarireba ukarimenya. Yeah. Niyo mpamvu bakubwira bati burya ngo umukobwa iyo akubwiye ati, ukamuporopoza, ukamubwira ko umukunda, akakubwira ngo hoya hoya, yiwe ugiye yubaha. Iyo umukobwa akubwiye ati ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Iyo uhatirije umuntu, ukamuhatiriza cyane, ukamuratira ayo mafaranga, ukamuratira ubwo butunzi, byanga byakunda n'iyo aje aza akurikiye ibyo ngibyo wamuratiye. Yeah, ndacyari wese akarima kabageraho mu hirya no hino. Yeah. Aka karirimbo gatura n'ibikobwa bigira ute bikunda amafaranga. Burya aricyo wibeshye kugira ngo ukurikiye umuntu umukurikiye amafaranga, umukurikiyeho ubutunzi, ariko mwagera ugasanga ya mafaranga arayoyotse, ariko usanga n'izango zimara umwanya muto. Ariko niba ukunze umuntu bya nyabyo, mukunde koko umwizirikeho. Yeah. Ariko numwizirikaho ugasanga atagukunda, mureke. Urwo rukundo genda uruteye muri wowe, urwo rukundo ntaho rwakugeza. Gukunda utagukunda. साक्षी माँ की, हम सबकी माँ। Ni agahinda gatere ibintu nk'ibyo. Umuntu iyo atagukunda mureke, ntukihambire ku gikuba umukobwa ati bireke hoya mureke. Yeah. Ntimukihambire kuri bashiki bacu abaka mwabambaraga. अचानक तुम दोनों? Sasa nta kindi, umukobwa n'umusore baragiye bakora mariage yayindi bita koco, bya bindi ababyeyi bo batazi. Baragiye bajya kwa padiri bitanu arabasezeranye, padiri bitanu yarabasezeranyije. Magadheera abashiraho siniro. ये सब क्या है? Sidro, ni gute mwakora ibintu nk'ibi? अचानक तुम दोनों शादी कर Mwagiye kwa padiri bitanu tutabizi? हाँ? He, bagiye kwa padiri bitanu yabahaye imigisha. ठीक ही बात Gusa ntacyo bitwaye. के सामने आज Yeah. वही Bakoze mariage. करके बात पक्की कर लेते हैं। Gusa ariko ntacyo bitwaye, turaza kuba twabimenyesha papa wawe. हाँ? Yeah. आशीर्वाद चाहिए हमें। Nanjye ni imigisha yawe. Apna- Nanjye ni imigisha yiwe. 9 फूल Dore yuko amaherezo imigisha चढ़ा के मन्नत पूरी Makatira arabanza aze kugenda. Ashire ku kigwamana cyacu cyangwa kimwe ibimana byacu, acyambike indabyo, muri make asenga inshuro zigera ku 10. Yeah. मनोकामना थी कि हम Ndaza kuza kubikora papa. Yeah. Chal. Agiye abanje gusaba imigisha ibimana byabo. यादों को इकट्ठा Yeah. उड़ लूंगा। Bakatira ku ruhande. प्यार में टेढ़े रास्ते से घुस रहा है इसलिए Sasa kuno batangiye kugenda baganira, babahaye imigisha, basigaye gukora ikintu kimwe gusa. Bageze ku ruhande basanze imbere yabo hari abavedari bahari. फिर से इस बार Imbere yabo बेताल आ गए। Karabaye, abavetari baratuzengurutse. घबराओ मत मत Barabigenza bitse, abavetari babazengurutse. कभी कभी कमाल दिखाने आ जाते हैं। Ntugire ikibazo, ntugire ubwoba mukundwa. वो चार लगाऊंगा ना। Wowe ntugire ikibazo, ntupanike kabisa, ntugire impungenge, abavedari bambariye. तो मैं संभाल Wowe ugiye kurira ifarashi, ufate urugendo ugende. Gotcha. Aba bagabo ndasigaranye murana n'ibibazo, abavedari ku ruhande aho bari. Wowe genda, sigarane nyamurana n'ibibazo. Sore hakuno abavedari yaje ahagarara imbere yabo. क्यों? Eh. तुम लोगों को पता है हम दोनों एक Ariko se muwe muze muti murabona umuntu ari gutemerana na jeri में रोड़ा। Abantu bibereye mu byishimo byabo mukaza kubangamira, mucomoke mugende mwabagingame. अब जाओ। Mugende. को मिलना। Umuntu ari mu byishimo byiwe ari kumwe na jeri, mucomoke, ntabwo nshaka kurwana namwe. के अनुसार Arangije ku ruhande yurira ifarashi. के घी के दिए। Abaginga mwe sana, umuntu aba ari mu byishimo byiwe ari gucora mu bindo bikaza bibangama. Hasi hakuno bigaragare kumva abagabo ni abanyabo, ntabwo ari abatubuzi. Ibigabo ni ibyanyabyo, ni ibivedari, ni ibidayimoni byanyabyo, ni ibivedari. Karabaye, bakatira yaje hakuno gushengerera. Ese yamubwiye ati mbere yuko mbahereza umugisha urabanza ujye gushengerera. Sasa hakuno rwaje. Hey! Kumbe sasa arebye ni Kamanzi mu bikorwa, Kamanzi mu bikorwa. पांच वेतालों को देखा था। Ntabwo wamenye ibyabaye, hari abavedari binjiye mu giturage. ओहो, वो सचमुच के वेताल ही हैं। Naba niba wahuye nabo mu nzira uri kuzana abavedari ba nyabo, ntabwo ari abavedari ba urukano, ntabwo ari abavedari ba pirati, ni abavedari bya ba nyabo. आज से कोई भेष नहीं बदलेगा, तुम्हारे पिताजी ने कहा था। Barahuye nabo, ntabwo ari abavedari b'iwanyu, ni abanyabo. Magadheera. Makatira. Magadheera, कुछ वेताल गांव में घुस के सत्यानाश कर रहे हैं। Abavedari mu gace kacu babiyogoje abaturage, mu giturage cyacu babiyogoje, bamaze abantu. Karabaye, akimara kumva ko mu giturage hari abavedari barimo bamaze abantu, karabaye, bakatira inyoni iratabaje imubwiye ko mu gace k'iwabo karabaye, abavedari bagiye bayogoje ibintu. Abavedari ahuye nabo bari abanyabo, kugera mu giturage cy'iwabo hose hatwitswe, abaturage baje bahohotewe, inzu batwitse, dore agahinda. Hakuno batangiye kurira, bimeze biti, bimeze biti. Ku ruhande ntacyo wakora, sinzi kureba hakuno bose baramusaba ubufasha, sinzi uwo yafasha ninde. Rebye hakuno ajya kurya hakurya n'abandi nabo bakamutakambira. Yeah. Sasa hakuno abasaza bakubiswe, abana bapfuye, inzu zasenywe, sinzi bimeze biti. आप कुछ बोलते कि Hakuno gutabara abatabaza, arebye hakurya yabonye muzehe Rutambi, ise wa Paru. Yeah. Yaje kureba muzehe hakuno ku ruhande. Magadheera. Bakatira. Pawan को Parumari yashimuswe. उठा के ले गया। Parumari abavedari bamujyanye. Dore inkuru mbi, umukobwa mukimara gushyingirwa, dore ngo sasa baramujyana. Bakatira, Parumari bamujyanye, bamushimuse, sinzi atabare Parumari, sinzi atabare Paru, sinzi Paru yashimuswe. Kureba hakuno Paru yajyanywe, Parumari. Sasa kureba hakuno umukobwa ajyanywe ashimutwa, hari agakufi yataye hakuno ku ruhande. Kakara byamuhaye mu bwana bwiwe, yari yakamwambitse mu ijosi. Hakuno makatira. पिताजी, पिताजी वहां। Ati umuyobozi w'agace ari papa wawe arimo gupfa. Aragushaka ku ruhande. Makatira, muzehe shefu w'agace mugira neza, ibyagenze neza. बड़ी कोशिश की पर Ntago बहू को मैं ntago nashoboye kurinda Paru. आया। Ntago nashoboye kurinda umugore wawe cyangwa kimwe shira wese nabasha kuba namurinda, mbabarire. Sasa hakuno muzehe yakubiswe icumu mu nda, hakuno mu tuzi tureba sinzi. Dore ngo muzehe Makatira, Makatira. मुझे Hari ikintu ushaka kukubwira Makatira, Makatira. ऐसे की Hari ikintu ntago uri dore disi hari ikintu ugiye kubwira. तुम Ntago uri umwa ari gusoza ngo umwana. Dore ngo arapfa ko ntabwo uri umwana wanjye. Sasa makatira byanga byakunda muze, nubwo atabishoje yashaka kuvuga ko makatira atari umwana wiwe yamureze, yakareze nk'agapfubyi. था मैं। Ati warandejeje urankuza. सगे बेटे की। Nkunda nk'umwana wibyariye, wabyaye mu maraso. Yeah. Ntacyo utakoze. कि मैं आप Ariko njye sinabashije kukurinda. Turagahinda papa wiwe uwamureze akamwitaho. Dore ngo sasa aramenya ko sasa ari n'uwamureze, atari papa wiwe, ari uwamureze, ari uwamwitayeho akamufata nk'umwana we. भी नहीं दे। Hakuno dore icyo bita agahinda. तेरे चप्पू। Bakatira paru bamushimuse nasa sasa baje gushyingura icyo bita bavuga ati ngo burya ngo umuntu nahindurwa, burya ngo umuntu nagavuka ari mubi, ahubwo umuntu aba mubi bitewe n'ibyo abona n'ibyo akorerwa. Yeah. Hey! Hakuno ntibyagenze neza, burya ngo nabapfira gushira hari n'abasigara. Yeah. Amasaha arisunitse hakuno nk'agaturage katewe baje kujya inama hakuno. Hey! Ji. Makatira. मरने से पहले Ati nshaka kuba nakubaza Rutambi, muzehe Rutambi. कोई बात बताने वाले थे। Ese niki papa agira ngo ambwire nyuma ya biriya byose? ये बात है। Yapfuye ambwira ngo ntigiye kuyambwira, ati ntabwo ndi umwana wiwe. हीरा, Makatira. सरकार के मरने Nta bindi birenze nzi. में हमें रास्ता Ubu aka kanya ubwo umukuru yapfuye w'agace, दिखा सकते हो। niwe ugiye guhagarara kano gace। मल्ली को क्यों उठाकर Niwe ugiye guhagarara kano gaturage, niwe ugiye kuba yagahagararira। ये जी रहे। Niwe muntu wenyine twizeye Ko ufite imbaraga zaturwanirira, basi tukareba basi niba twajya basi पहले से ही tunirindira umutekano। भेष बदलने में Niwe wenyine waturwanira, amakatira। तुम भी अपना Niwe ufite imbaraga zaturwanirira। भेष बदल कर बेताल किले में जाकर Turakwingiza makatira, ukanafasha umwana wanjye ukamugarura। सुनो मग Wibuke paru yashimuswe, yajyanywe। Yeah. अपने आप पे भरोसा है। Nanjye nakabyishimiye kwita ku kino giturage, ariko इंसान की शक्तियां से bari abagabo bafite imbaraga zidasanzwe, njye ndi umuntu usanzwe, nta mbaraga mfite। उसके लिए Mfite uburyo wabigenzamo. Karegezi ku ruhande। मेरे पास एक रास्ता है। Karekezi ku ruhande, hari ikintu waburyo wabigenzamo. Hey! Hari imbaraga afite Karekezi ku ruhande. Hey! Karekezi byavanyeyo, hari uburyo nabigenzamo ukagira imbaraga zirenze iz'abafetari. Karekezi ako ku ruhande hari icyo afite kidasanzwe. Kurikira filime kugira urebe। नहीं है जहाँ आज तक मनुष्य के कदम नहीं पड़े। Uyu muti uramutse uwunyweye ukawunywa, वैसे अद्भुत ugira imbaraga zirenze iz'abafetari, waguruka, wakora ibirenze ibyo bafite। और इसको Harabaye n'umuti uri hakuno। Bhakti. Imbaraga zirenze iz'abafetari, wabarwanya, wagira imbaraga zirenze iz'amadayimoni। इससे Ni umuti uri hakuno, ni muzehe Karekezi। लोगों की शक्ति Yeah. पर होगी और हम भी उनकी तरह हवा में ऊपर उड़ सकेंगे और Niwe wonyine uhari, ni umuti umwe ushobora kugira ngo awukoreshe समस्या ku buryo yahangana n'abafetari। जो ये दवा बनाई है, इससे कोई 8 निमिष तक ही बेताल बनकर रह Afite kuwukoresha Odessa. Kugira ngo ajye guhangana n'abafetari, agarure paru. Abaturage bose barareba। इसे पी कर देखो। Hey! Umuti uri hakuno ufite imbaraga zidasanzwe. Arangije hakuno ku ruhande afata umwe mu muti Karekezi amuhaye. Karekezi muhumyi hakuno sasa, Karekezi yamuhaye umuti, ati uyu muti ufite imbaraga zidasanzwe, anywa agerageze. Bakatira agwa ku muti, akinywa ku muti, dore filime mwa bantu mwe, icyo bita ibirori, atangira guhinduka, sinzi. Bakatira imbaraga atangira gucika ndetse umuti zitangira kumukoresha, sinzi, imbaraga ziracika umugabo. Bakatira atangira gususumira, sinzi. Dore filime mwa bantu mwe, bahise puri tayiga vuba. Dore umuti icyo ukora, dore umuti icyo ukora, parika nabi agwa hasi। आगे नहीं जाएगा। Nimwegera hirya hatagira umuntu umwegera, bose bahunge hatagira umuntu umwegera, sinzi। अब तुम मगधीरा नहीं हो। Makatira iyumvishe अपने आप को बेताल ko uyu muti ushobora kuba gukoresha waguha imbaraga। समझकर Wumve ko waguruka uraza kubikora. Ibyo wiyumvishemo ko uyu muti uraza kuba wagukorera nibyo igukorera. Niba wiyumvishemo ko uraguruka, uraguruka। ये तुम कर सकते हो। Iyo mwiyumvishemo ko ugiye kuba wakora ikintu kidasanzwe, uragikora. Wowe umuti wukontorore. Makatira ku ruhande atangira guhaguruka. Muzehe amuhaye umuti, muzehe Karekezi amuhaye icyo bita umuti, agize amambaraga, icyo bita imbaraga zidasanzwe n'akatari imbaraga. Umusore ku ruhande umuti muri we yiyumvishemo icyo agomba kuba yakora icyo ari cyo cyose, uyu muti uraza kuba imbaraga. Sasa ku ruhande yiribye mu biganza, umusore dore ukuboko kwatangiye kubyimba. Arebye hakurya yiyumvishemo makatira moyo ngeze hakuno, dore umusore, dore ngo makatira araguruka, icyo bita ibirori we. Uyu munsi ni ibirori, bahise puri ubivuge mu kiwacu igisamagwe. Bakatira aragurutse, we nawe abaye inyoni. Abaturage barumiwe, dore ngo abaturage barumirwa. Karabaye, sinzi, dore umusore, ibi ni iki? Karabaye, byanga byakunda, abafetari zirabakiye umusore hakuna. Abaturage bakunywa amashyi, nicyo gihe ako kanya atabare paru, aramutabara, anamutabara. Sasa hakuno muzehe Karekezi. कुछ है तो Ubu byose byabaye. वो है Imbaraga zirahari. Sasa hakuno yaje gushimira muzehe Karekezi, akoze iby'agatangaza, akoze ibyo umuntu wese atakora. Hey! Magadheera. Bagatira. वेताल किले में घुसना कोई आसान काम नहीं है। Sasa ubwo amaze kubona imbaraga zo kugira ngo arwanye abafetari, उस muzehe, तुम्हें मच्छकूडर नाम के एक बुजुर्ग ntabwo ugomba kujya mu bafetari. Mbere yo kujya mu bafetari, hari umusaza ubuze ko wacaho. सिर्फ वही Uwo musaza afite imyaka irenga 180. वेताल किले के बारे में सारा रहस्य बता सकता है। कहते हैं वो 180 साल का है। 180 साल? Umusaza afite imyaka irenga 180. Hey! एक और बात, Ntabwo Kamikami. wajya mu buriya bwami bw'abafetari udaciye kuri uwo musaza, niyo wagenda akaza kukurangira inzira. बार Mu gihe agiye sasa gutabara paru, किले में ले hari umusaza agomba kuza gucaho, बार ariko gace मारी होती है। kabamo abantu batagaragara. Jiski- Nukageramo ako gace uze kwitonda, ako gace umusaza abamo. Ijana. Uwo musaza ubamo afite imyaka irenga 180, ni umusaza ukuze cyane. तो वो एक काम कर सकते हो, कांगनी देश से दवा लेकर आए हो ये कहकर वेताल किले में आसानी से घुस सकते हो। Niwe wenyine wakwereka inzira ikakugeza mu bavedari, ku buryo wagera mu bavedari. Ariko hari abantu ndibuze kuba nakenera kuba nagenda nabo, ntabwo nagenda njyenyine. Dorangi और सामा मेरे साथ चलेंगे। Ndajyana na Maningiri hamwe na Kamanzi. क्यों नहीं? Ah, barajyana. Ayiwe, bishoboka bite? इसने तो कहा था मुझे Urabona hashize iminsi ingahe narashatse umugore, प्यार करना सिखा। sinari nagira gutya nyine ngo twibarangure dukore akazi ko mu gikoni, none bashaka kunjyana. Wapi we, umugore wanjye naragira gutya, karabaye. सब लोग जल्दी जाकर Umva, nanjye turajyana. Sasa ku ruhande niraba mu gitondo kare kare, mu gitondo पड़ता है। Abandi bajya kuryama. Napfuye we, madamu wanjye nari nakoze mariage, banze ko tunivuga ibigwi, ngiye gupfirayo. Yeah. Nta kindi cyo ku ruhande, agomba kujya mu bavedari. Kujya mu bavedari ugomba kwigira nkabo. Yaragiye yambara imyenda nk'iy'abavedari, hey! Imyenda yabo, arangije hakuno afata icyo bita amenyo yabo, yigire nkabo, agaragare nkabo. Icyo twamenya, Makatira nawe yamaze kugira imbaraga. Sasa hakuno yafashe irangi ry'ubururu, iyo barakaye ngo bagira amaso y'ubururu. Arangije afata irangi arishira mu jisho. Amaze gushyira irangi mu jisho, amaso yose ashiramo irangi. Dore ngo sasa arigira umuvedari wa nyawe, dore ngo sasa arigira ngo umuvedari agenda bajyamo bagire ngo ni vedari ya, ni umuvedari, ni umudayimoni. Hey! Nta kindi cyo ku ruhande, bafashe urugendo, barabanza bace ku musaza w'imyaka igera irenga 180 ya, umusaza ukuze cyane, araza kubereka inzira ya. Sasa hakuno bafashe urugendo, ni Makatira, Maningiri na Kamanzi mu bikorwa, apana Kamanzi ku izina. Sasa bageze hakuno, ifarashi yanga kugenda. Bose we, ntago nagenda. Ngo baze kwitonda, baraza kugera mu gace, agace kabamo abantu batagaragara. आगे Bigenze bite? शायद किसी Ifarashi yaje kugenda, bisa nkaho saza kano gace hari ibirimo. Ifarashi irabiboneka, humurirwa, ariko umwe niwe wabibona. क्या? Ifarashi धीरा। Bigenze bite, Makatira kayo, Makatira? ये नजर न आने वाले Mwitonde, twageze muri ka gace k'abantu batagaragara. इलाके। Mwitonde, mwitonde. Barebye hakuno, abantu ntibagaragara. Hey! Gace kabamo abantu batagaragara, bagiye sasa ibwami. Yeah. Kurikira filime. नजर न आने वाले बोने किस तरफ होंगे? Ati katubayeho kabisa, zatwakiye. तो भी चारों तरफ घूम के उन्हें Bano bantu batagaragara zigiye kutwakira kabisa. सरकार Bana प्रणाम भैया। Batangira gusenga. Ji. Batangira gusenga iby'iwabo. Hey! Hari icyaciyeho, yikangamo, hari icyaciyeho mwa bantu mwe shaho. क्या है? ये न Bava, बोने कपड़े niba batagaragara, buriya wasanga पहनते हैं क्या? Imyenda yawo buriya barambara cyangwa ntabwo bambara? Ikigoryi. बोने हैं किसी को न Niba batagaragara, urumva baba bambaye gute? Bambaye imyenda bagaragara, ariko ubwo urumva nta myenda baba bambaye, bambaye ubusa. नजर तो आएंगे नहीं। Baba bambaye ubusa nyine, ntabwo bagaragara. तब तो लड़कियां Ikigoryi, mfite igitekerezo. भी Buriya ubwo batagaragara n'abakobwa bakaba batambariye ubusa, buriya n'abakobwa baba bambaye ubusa we, baba bambaye ubusa mwana. Sasa ngo ni cya Kamanzi, baba bambaye ubusa nyine mwana, baba bambaye ubusa mwana, eh! Ni Kamanzi n'Amaningiri. Sasa hakuno bari hakuno hari abavuye batunga imyambi, dore abagabo uburyo bareshyamo, ni utugabo dutoya. बेताल Tutagaragara. की कर रहे हो? Dore hakuno hari umuvedari, bafashe umuvedari we rasi, umuvedari sha cyambaye nk'abo, cyambaye nk'abavedari. Utugabo ni duto, barekura imyambi sasa, imyambi itonde hano. Umwe umva we, tuza sha, umwami niwe ugomba kubanza ukarasa. Barasa umuvedari hakuno, ibivedari byaratuzengereje sha. मैंने जानबूझकर ही बाजू में Umwanya muto ikigoryi kiraza kuba kiguye hasi hakuno. Hakuno baraserebuye, dore uburyo abantu bangana sha, nibanzunyuje aho. Sasa nta kindi cyabaye ku ruhande, Makatira yarahambiriwe. Yeah. Yarahambiriwe shaho. Yeah. Nyuma yo gufatwa baje hakuno, barafashwe. Yeah. Baje hakuno kubacira urwa Pilato. Dore uburyo abantu banganamo, ni batoya shaho, ni batoya. Sasa n'akanyoni bagahambiriye. तुरंत पहुंचना है। Ihute sha, utwaye umwami sha. Sasa umwami agendera ku kinyaruvi, we ntago yigora, agendera ku kinyaruvi, niyo farashi. Dore uburyo banganamo, ni batoya sha. Umwami, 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 umwami ahabwa ibyubahiro. और इंतजार मत करो, हम बहुत Sasa hakuno bafashe umufedari, imwe mu madayimoni. और बोलने वाले पक्षी को जहरीले कीड़ों से कटवा कर मार डालने का हुक्म देता हूँ। Sasa hakuno bari guhambirwa n'igitagangurirwa, imigozi bagiye barakandwa shaho hakuno, biragoye. काटेंगे तो मैं मरी जाऊंगा। Hakuno bari guhambira imigozi, kari guhambira imigozi do hasi, kari guhambira imigozi. पापा, रुक जाइए। Papa. उस बेताल की आंखों को Uko mbona mu maso ya kiriya kivedari देखकर मुझे नहीं ndabona atari ikintu kibi, kandi kiriya kivedari gisa nk'aho ikijambo kigiye kuba cyavuga. उनसे पूछताछ Papa, ni ukuri reba neza, kiriya kivedari gifite mu maso hagaragara nk'aho atari umuvedari. घुमाना बंद करो। Mubanze mwitonde sha. उन वेतालों का सिर्फ Mufungure umunwa wa kiriya kivedari kinini cyane, kiriya kivedari. मुंह खोलो। Turebe sasa ikintu gishobora kuba cyavuga. Amafunguro wanjye manini hakuno, bafungure umunwa, bakureho n'usagahumamunwa, barebe ikivedari hakuno kurana igihe ikintu gishobora kuba cyavuga, hari ijambo gishaka kuvuga, bagihe ijambo. बोनो के Sasa rero राजा जी, हम वेताल नहीं है। Ntago ndi umuvedari. वेताल के भेष में हम Ntago turi abavedari, ahubwo abavedari natwe turi abanzi b'abavedari. तीनों साथ Nubwo nambaye nk'abavedari imyenda nk'iyabo, ntabwo turi abavedari. वागे Nambaye imyenda nk'abavedari, ariko ntabwo ndi umuvedari. अपनों की रानी Ahubwo abavedari bashimuse umukobwa Pabon- wo mu gace k'iwacu. ताल उठा के Baraje baraduhohotera, bamaze kuduhohotera bashimuta n'umukobwa, bashimuta. ले गए हैं। Rero nifuza kugira ngo njye kumutabara. बस उसे बचाने और Rero nagira ngo ahubwo udufashe मिट्टी और अपने duhambure kabisa, ngiye kuba natabara umukobwa. वेताल किले को Ntabwo turi abavedari kabisa. बात है। सिपाही, Nibyo sha. दांत निकाल कर देखो। Reba mu kanwa kiwe sha, urebe kuko niba atari umuvedari. Arebye mu kanwa, areba amenyo arimo kuko nibara ya nyayo. Filime hakuno, kumbe sasa harimo amenyo y'uruhurika. Ah, koko nibyo. बेचारों को हमने मारा ना Ntabwo ari umuvedari, uriya afite amenyo y'ibituburano. के बंद Mubagira amenyo ya nyayo. Yeah. बेटी Mubahambure. अभी की दिमाग Mwana wawe, ureba kure kabisa. और क्या नाच नचा रहे हैं? मैं हूँ अपने लोगों Barabahambuye hakuno ku ruhande. और ये है मेरी बीवी Sasa uri ahangaha rero ni umugore wanjye. Fleming Sundari. Yeah, ni umugore wanjye, atangiye kuba yabibwira, ni umwami yabishimiye. और ये मेरी इकलौती बेटी Uyu nguyu ni umukobwa wanjye. Einstein Kamakshi. Ni umukobwa wanjye kabisa. Yeah. लोग हम दोनों के भी दुश्मन हैं। Ikiri ahangaha cyo sasa ni cya kibamba cyo gihagarariye ingabo. कर मजे ले Yeah. राक्षस हैं वो लोग। Natwe abavedari ni abanzi bacu. संख्या कम होने का Baraza hakuno bakaduhotera, natwe bakadufenkinya, baraza bakaburya n'urundo rukari na buto, bakaza bakabwoza, ni ibigome cyane, bakaburya. बाजा बजाओ। We sha, mutangire umuziki sha, tubakire sha, babakiza akaziki hakuno ku ruhande, babakiza akaziki. Yeah. Bare bemeye kuba babakira amaningiri hakuno, dore ni umunyakavuyo jabo bacira akaziki babakire. Yeah. Tangira gufotoramo twa tuna gazi harimo chérie biwe, chérie hakuno se ibi ni iki? Rebye hakuno muri twa tuna gazi, tangira gufotoramo, ari kubonamo chérie biwe, kandi nawe ari inazo zitangira kumwereka chérie biwe hakuno. Yewe, ndatwarwa, ndi kubonamo ntuza, kumbe zazana icyantuza kandi bakageraho, ndabakunda cyane. Naza bakatira ku ruhande. Yeah. Na mimi ndaje. Nta kindi cyabaye, barabakirije aho, barabacurangiye, ikigoryi kiratwarwa nicyo kigira ngaho kiryo. बोलिए दोस्तों, हम आपकी क्या मदद Zazuba akanya, twabaye inshuti kabisa, babaye abavandimwe kabisa. लाल किले में जाने के लिए रास्ता जानना चाहता हूँ। वो नाम क्या है उनका? मुझसे कोटे। नहीं, मच्छकूड़न। हाँ, वही मच्छकूड़न से पहले मिलना होगा। हम उन्हें अच्छी तरह से जानते हैं। Sasa igihe cyo kugira ngo nako kanya sasa bajye kureba sasa uwo bita Macukura. Macukura niwe sasa muzehe w'imyaka igera ku 180. जानना चाहता हूँ। 180, bajye kureba Macukura. वो नाम क्या है उनका? मुझसे कोटे। Macukura turamubona gute rero sasa? Karabaye. वही मच्छकूड़न से पहले मिलना होगा। Ni danger. उन्हें अच्छी तरह से जानते हैं। Turamuzi, tuzi ahantu aho abarereye, tuzi ahantu abari. Karabaye. भविष्य बताते हैं। Sasa uyu nguyu ni sasa ni Kazungu na Iberi. के अंदर जाकर Kazungu warahazi cyane. को छोड़कर और Kazungu rwose araza kuba yakujyanayo. बिल्कुल वही चाहते हैं हम। उनसे हमारी बहुत अच्छी दोस्ती Arazi. है। Baraza kuba bakujyana sasa kuri Macukura. काम करता हूँ, हमारे उड़ने वाले दलपति Albert को। Baraza kugenda kiriya cyo sasa ntibakita Iberi, kiriya kiri hakurya kane kari hakuno ni Kazungu. Baraza kubajyanayo babereke Macukura muzehe imyaka 180, ajye kubereka inzira. Ntabwo bagira sasa papa, nanjye ngomba kuba nagenda sasa nkajyana nabo. Ninjye njyenyine uraza kuba wavugisha sasa Macukura. कृपा करके मुझे अनुमति दीजिए पापा। Papa, ndakwingiza, nagize umuntu nze kujyana nabo papa. Mwana wanjye, nabyemeye, nta kibazo, jyane nabo. Sasa hakuno papa, urakoze cyane, nanjye ndajyana nabo. Sasa hakuno mwana wanjye kabisa ni umunyabwenge. के साथ जाएंगे। Niwe uraza kuza kuvugisha Macukura, nta kindi cyabaye, urakoze cyane kabisa, shukiriya. जीत कर ही वापस आना, हाँ? Sasa mugire urugendo rwiza, tubifurije kugira ngo muzatsinde. Nimukurikiza ibyo Macukura azababwira byose, muzatsinda. Nta kindi cyabaye ku ruhande. Bagiye kugenda bahure na muzehe w'imyaka 100 wigera ku myaka 180 na hey, ni muzehe nyabake. Sasa hakuno hari ikintu kimeze sasa nk'igisozi gihari, baje hakuno ku ruhande bazanywe. बेटा, ये Sasa Akazungu na Iberi. ही है उस बुजुर्ग मच्छर। Dore sasa muzehe nuriya muzehe ari he? Barebye hakuno muzehe. सरकार। Batamwita nyiricyubahiro umwami Sarikari, nyiricyubahiro Sarikari, ni nko kubaha cyane, Sarikari nyiricyubahiro. सरकार। Sarikari mwami. Karabaye. Sasa dore ngo muzehe uri hakuno yibera hakuno, we yibera hakuno muri kino kinagazi. Hey! Sasa dore ikivayo, sinzi, kirabanza kigahiritira. हिल क्यों रहा? Sarikari. ऊपर नीचे हो रहा है। Sarikari we, kumba Sarikari muzehe imyaka igera ku 180 ni akanyamasyo. Aza hakuno bikangamo, bari bazi ko ari umuntu, kumbe ni akanyamasyo. Karabaye, turapfuye we, turapfuye we, maningiri napfuye we. मच्छकूड़न, ये तो एक Karabaye, uri hakuno ni Macukura. Hey! आदमी के बुलाने से कछुआ। Ayewe data we. नहीं हो रहा है। Sasa muce bugufi, mumwubahe. प्रणाम जी। Baramwubaha, banyita Makatira. कर Makatira. इनकी बेटी कामा हूँ, इनका नाम Sasa hakuno. Magadhira है, ये मुसीबत में है। Sasa Makatira ari hakuno agira ngo agusaba ubufasha, umwereke uburyo yagera. Magadheera. Makatira gisanzwe kimuzi Makatira. तुम मेरे पास आ जाओ। Abandi begere inyuma, Makatira ari we wegera avugane nanjye. Abandi begere inyuma, Makatira satira avugane nanjye. Hey! Ashaka kugira ngo azinjire mu bavedari, mu bwami bwa Vedari. पत्थर डालो तो Makatira agira ngo ngufashe iki? तामे। Makatira, ngufashe iki? पत्थर डालो, रास्ता मिलेगा। नाम बदल। Nagira ngo mfashe uburyo nagira mu ताकत लेगी। अरे जल्दी जल्दी लिखो ना। Oya, mutangire mubyandike bigoryi, mwandike sha, kugira ngo sasa uzagereyo uzaca ku nzira, iyo nzira izafungurwa n'irindi buye, inzira izafungurwa n'ibuye. बिस्तर पर। Iryo buye इला। uzarifata, rizaguhereza inzira. किला हमारा। Kugira ngo sasa uzagereyo. Sasa hakuno muzehe. पेशाब करो। Sasa uzahura n'inyamaswa izakwereka inzira. गड़बड़ हुई तो लोग। Ari kuvugira mu menya, ntabwo turi gusobanukirwa. छुपेगा तो छड़ी। Niyo ukora ibyo nimukora ibyo mbabwiye byose, bizarangira mutsinze, intsinzi muzayibona. अगर तुमसे Muzarangira mutsinze. होगे तो जीत की उम्मीद होगी। Aza kirazatira cya Maningiri. Maningiri amaze kubabwira ibyerekeye n'inzira, muzehe w'imyaka 180 yibera hakuno. Muzehe we ni akanyamasyo, ajyamo indani. कर दिया है। Arasinziriye. ताकि ये कछुआ Hasi ubundi iki ni igiki ubundi? मुंह ही ना खोलता। Abona uburyo bya migani ikigoryi rero. बुद्धू ज्यादा बोलता है Burya bavuga ko iyo umuntu ari umunyabwenge तो ari umuntu ugira amagambo make, उसका अर्थ कम। Ariko ikigoryi usanga kigira amagambo menshi. बुद्धिशाली। Rero ugomba kugira amagambo make. Urumva maningiri, amagambo make, urabyumva neza? कम बोल सकते हैं। Ikigoryi yabanje agira amagambo make. जैसे इस दुनिया Cyangwa azavuga ikintu imigwi. बातें करता है क्या वो देखो मन लो। Sasa nyiri kuvuga amagambo menshi, sasa kuno sarika ishaha gikubise ishaha ibirutsi ishaha yagirutse napfuye. Maningiri, maningiri we, maningiri urahawe, maningiri yarahawe, maningiri yarahawe. Hakuno batangiye guseka filimi iri hakuno. Maningiri, भैया, maningiri, amagambo yawe Namitiya. Wuzuza amagambo yawe kabisa. Kamanzi nawe nabikubwiye, kamanzi mu bikorwa. पर पहली बार Nta nabikubwiye. Hakuno nakasiriwe kabisa. मुझे आप पर Barakaziriwe n'ubu barakaziriwe, imikaziro ni iyi. Sasa ni bwatatu ku ruhande barakareka mu ijoro. दो भाई दो, मेरे लिए एक ही टुकड़ा काफी है। Urumva nk'akaraza kuba gahagije. Hakuno batangiye gufekanya icyo bita icyumbati, batangiye gufekanya icyumbati. होगी सामक। Sasa hakuno akazungu na eberi ni ugufekanya bo birira duke, dore ko bari n'abatoya. इस जैसे भैंसे को चींटी से क्या काम पड़ गया? आज तक कभी Byabereye kuri hano kuri आपके जैसी Ntabwo bizigera biva mu nzu ndangamurage ibyabaye नहीं देखी। Ibyabaye kuri maningiri. देखने से ही पूरी नजर आती है और ये नैनो पे कविता बना रहा है। नाटक कर रहा है। अरे रे, आप रो क्यों रहे हैं? जब से आपको देखा Yewe nyikubona bwa mbere kuri sasa hakuno kamanzi yaje gushora umubindo ku kana kazi karakora uko yatinyutse. सच कामा Ni ukuri numvisha umutima wanjye udundadunda, गाँव numvisha umutima wanjye wagufirinze. Sama. Uravugisha ukuri, ni ukuri se kandi. इस जगह इस हाल में ये जरूरी है। तुम्हें तो ये भी नहीं मिला, जलन हो रही है। Sasa hakurya byakomeye, yamuhaye akamitiyo, yahoze amuserereza ati ibintu sarika yagukoreye ntibizasibangana, bizandikwa mu bitabo by'amateka. Yakirutseho shahu, amaze kukirukaho ya nta kindi cyo ku ruhande. Bakomeje urugendo, bakomeza batambure turebe basi niba baratabara Parumari. Sinzi aratabarwa natabarwa, sinzi. Kurikira filime amaso kuri kare yawe, igikaragamo cyo wabonye akaragamo cyo wacu umunyarwanda cyakora neza kandi kumusa kunyene bavuga कर दिया लगता है। Soko nakurinde. Sasa kugira hakuri inzira ni ntoya, का रास्ता लगता ikiraro ni gito. करेंगे। Turaca hehe? Ibintu biratwakiye kabisa. पूरा बना के जाने में कितने Ava turagenda buke buke, biragenda tugenda. हमें उड़ा के ले जाए तो कैसा रहेगा? हमें तो उड़ा के ले Ava लेकिन twebwe turaza kugendera sasa kuri kariya kanyoni ka payirote do. भी नहीं ऐसे बचेंगे। डराने के लिए तुम हमारे Ava ka payirote kaza kuduha inzira twebwe. Sasa hakuno bakatira we nk'umunyabwenge, nk'umuntu ukuze, arebe hakuno icyo bakora. Sasa reba hakuno ku magambo Sarikayi yababwiye. Hey! Sarikayi! वो रास्ता मिलेगा। Sasa hakuno ufata ibuye ujugunye riguhereza inzira. रास्ता मिलेगा। Iri buye mu rindi riguhereza inzira. Reba igihe hakuno ku ruhande yabonye sasa hakuno hari icyobo gihari, hari icyobo gihari. कुछ खरगोश वरगोश ढूंढ रहे हैं। Buriya ari guhiga amafuka ahari, ari gushaka andi mafuka mu myobo, ari gushaka iki? Fata akabuye gato, ibuye rijya mu rindi riguhereza inzira. Hey! Fata ibuye rijugunye riguhereza inzira. जैसा चक्कर लगा। Karabaye. हीरा को चक्कर Sarika yavuye mu migani ntiwamenya. Arebye hakuno abona hakuno sasa ibuye ririho scorpion. Karabaye, ibuye riri hakuno ririho scorpion. सही है। Fata hakuno ja. बड़े से पत्थर को Iri buye rigomba kujya hariya sha. में डालना है। Inzira twayibonye, inzira twayibonye. Afata ibuye shaho. तुम में Ibuye ringana umusozi, makatira akoresha imbaraga. Sasa ibuye, yeah, ni rinini shaho, iri buye ni rinini. Abagabo b'ibisore shaho, ni nyine nyine waterura buye cyakubwira uburyo nganamo. Hey, niba abagabo barateruye, urumva hakuno sasa yaje hakuno fata ibuye rikumanukira hakuno mu cyobo umutingito, umutingito, ibuye rirakumanukira. Yewe, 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 ibuye rimanuka hakuno ku ruhande riparika hakuno. आ गया। Bakatira we, birabaye. Inzira sasa dore ngo iratangira kuboneka, inzira itangira kuboneka, inzira yatangiye kuba yaboneka. Dore inzira ngiraza, dore inzira, dore inzira, dore inzira uburyo itangiye kuba yazamo. Karabaye, ikiraro gihuye n'ikiri hakurya, hakurya hariya. Yewe kadata, turabikoze we, turabikoze we. Baraserebuye ku ruhande, inzira itangiye kuboneka. Sarikayi yababwiye amagambo ati byanga byakunda nimugendera kuri aya magambo bizarangira mugeze sasa ya mu madayimoni. Hey! Nta kindi cyabaye, inzira yarabonetse. Yeah. Hakuno baraserebuye n'iki nako cyakora kwambuka sasa ikiraro, bambutse ikiraro shaho hasi ni mbari ya mbari. Bamaze kwambuka ikiraro bageze ku ruhande. Kurikira filime, kurikira unarebe. Bagiye ibwami, yeah. किस दिशा में जाएं समझ में नहीं आ रहा है। Sasa kuno inzira turaca mu majyaruguru, turaca mu majyepfo, turaca he? जी पता है। Umenya turaca hariya. Sasa imbere atangira kuboshya. Magadheera, Magatira, उठाओ, इसके द्वारा umva hakuno, ngewe Kazungu mfite igitekerezo. हमें रास्ता पता चलेगा। कामा, तुम पुस्तक निकालो। Sasa ngo uraza kuza ufate akavugirizo ukavugirize, sasa uraza kubona umuntu ukurangira izosi. Urabona hariya hari ibibabi bitandukanye. ये देखो, इसमें लिखा है। Ibibabi bitandukanye batangiye gusoma hakuno. Sasa igitabo Sareka yababwiye bagomba kuba bageraho n'amagambo. देखो, पीपी बना Umva. फूकने से खा Ni ugufata sasa ikintu ukakivugiriza, ukavugiriza, ukaza kuba wabona inzira. यहाँ मेंढक भी रास्ता Uwo muntu ninde? Ni undi uraza kutwereka inzira? Hari umuntu uraza kubereka inzira? फर्क पड़ता है। Batuza, avugiriza sifuri, uwo muntu azabereka inzira. Numbaza uwo muntu ninde? Aravugiriza, barindira ko umuntu aza, baraheba. और जोर से फूको। Uwo muntu ari hehe uratwereka inzira? Ari hehe? भाई। Sasa agiye kongera kuvugiriza, hari uwabikirije kumbe देखो। Ni Sarika yabaga amagambo. हरे रंग का Dore urabereka inzira, dore nguyu. PP बजाते ही आ गया। Kumbe ni igikeri mama shenge, yewe gatata, igikeri kiri gitwereka inzira gute? Rero sasa hakuno igikeri nicyo kigomba kubereka inzira. Karabaye yewe, Kazungu ngwe ntabwo. अरे भाई मगधीरा, बिना शर्माए उस मेंढक से रास्ता तो पूछ। Bakatira sasa kugira ngo sasa twereke inzira, bisaba kugira muze guca bugufi mutamukanga agahunga, araza guhabwa mitiyu kabisa. हमें कैसे जाना होगा? Aza twereke inzira, twereke inzira, nta kumukanga, arabanza arunama, twereke inzira, twereke inzira. उसे Aravugira. भगा मत देना। Ntabwo ari gutyo murabigenza. यहाँ पर ऐसा लिखा है कि एक हरे मुंह वाला मेंढक आएगा और अगर कोई ऐसा आदमी जो ब्रह्मचारी हो Kugira ngo sasa aze kuza kwerekana inzira, और एक पत्नी araza kuza kurigatwa, Garwa. ararigatwa mu mugongo. पीठ को अपनी Kugira ngo sasa igikeri kibereke inzira, hagomba kuza hakaza umuntu akaza kukirigata, Ji- akakirigata mu mugongo, rasta kiraza guhita kigaragaza inzira. उसको रास्ता Umwe muri mwebwe rero agomba kugisoma akagihereza mitiyu. Ninde? Maningiri, ni wowe. Maningiri, ni wowe. Sasa Maningiri nta kindi cyabaye ku ruhande, कुछ agomba gusoma igikeri akakigata mu mugongo. Nabima- Mwana we, sinanasoma n'umugore wanjye, ngiye gusoma igikeri. Umva mwana, bikore mwana, bikore, bikore. चाटो ना। Mwana, bikore mwana, baracyoye ikigori. मंदिर में Wakabikoze, ni wowe mwana. Ngiye gute nasoma igikeri mwana? Ibi ni ibiki mwana? सांप खाने वाला Ntago nabikora we. गुस्सा नहीं आएगा। Umva, bikoresha, bikore tubone inzira, kitwereke inzira, kitwereke inzira hakuno ku ruhande. चाटो। Ndapfuye we, arabanza arashengerera yewe, angirigate, ndapfuye, ndapfuye. Maningira arakirigata, ayiwe data we, ndamize ngacire, ngacire. अरे वो हरे मेंढक। Twereke inzira, twereke inzira aka kanya. Igikeri ku ruhande baranyura hakurya hariya, kibereka hakurya, kirongera kibitekerezaho, oya, inzira ni hano hakurya. Dore ngo igikeri kirabereka inzira hakurya ku ruhande, banyure hakuno, inzira ni iyi ngiyi mwana. मेंढक ने तो कमाल Inzira niyo ngiyo. Sasa hakuno ka petero kabakurikiye. Yeah. Hey. Sasa hakuno baje hakuno, hey. Sasa makatira abandi bose bajya, ageze hakuno yumvishe urusaku rw'umukobwa. Hey, baje bakambika hakuno ahari, yumvishe urusaku rw'umukobwa. Hey, karabaye, sinzi ahari. Makatira yumvise ijwi ry'umukobwa usakuza mu ishyamba, yumvishe urusaku rw'umukobwa usakuza, arabya hakurya buri mukobwa wambaye imyenda imeze nk'ubururu hakuno ari kwirukanka, sinzi hari ikiri kumwirukankana n'iki. Umukobwa ari guhunga, umukobwa ari guhunga, sinzi umukobwa ntumaze ngo arahunga iki. Kurikira filime, kurikira unarebe. Umukobwa ari guhunga, ageze hakuno sasa yabonye hasi hari umukobwa uhari, umukobwa uhari ntaramenya uwo ari we. Umukobwa hakuno nawe hari yumva hari ikiri kuza kimusatira, ni iki? Hari ikiri kuva kimusatira, ni iki? Umukobwa hari jya yumvishe, sinzi umusore arebe uyu mukobwa ni muntu ki. Umukobwa bahuriye mu ishyamba ntamuzi. Umukobwa hakuno ikubise igisongo habose gato, yarakubise umusore igisongo. Umukobwa arareba ageze, umukobwa ni mwiza, apana njya bikorwa bireba ukagira ngo byaracomye, ukagira ngo bisangira na Mama G na J Paul, ukagira ngo barasangira ya kagejeje ku ruhande. Sasa ku ruhande nta kindi cyabaye, uwo mwana agitabara umukobwa hari urusaku yumvishe rw'inyamaswa. Inyamaswa ni inyamaswa nyabaki? Niyi kumbe ni jaguar. Hey! Inyamaswa igira umuvuduko mwinshi cyane, niyo mpamvu bayitiriye ya modoka usanga abaturage bepfiriya za Nyakariro bavuga ngo ni Jaguar. Jaguar bya hehe? Hey! Bayita Jaguar. Hey! Inyamaswa y'umukara itagira irindi bara, niyo yapfuye nta muntu ujya uyegera. Iyi nyamaswa rero yapfuye nawe ujya uyegera ugira ngo ni nzima, umurambo wayo nawe uratinywa nkanswe nzima. Inyamaswa ivayo, karabaye, sinzi. Kurikira filime, dore inyamaswa wampaye inyama, nyama ni nyama. Inyamaswa iri hakuno ishaka inyama. Wampaye inyama, wampaye inyama. Dore amenyo, amenyo ni imihondo, wagira ngo nayo akazungu. Kazungu niwe utamorosa hakuno, niwe uvuga ukagira ngo sasa baratwitse. Hey, sasa inyamaswa aca rengarenga nguhe. Umusore aciye rengarenga ngo ubone ibeshya urenga hakuno. Sasa ngo udigise, aca rengarenga nguhe, rengarenga, aca rengarenga. Dore inyamaswa, inyamaswa igira umuvuduko mwinshi cyane. Hey, inyamaswa ivayo cyangwa n'umusore barambarana. Hey, baragigira, baragigira, sinzi. Dore cyangwa sinzi, dore cyangwa n'umusore ashaka inyama. Wampaye inyama, wampaye inyama, wampaye inyama, sinzi. Dore cyangwa irashaka inyama cyangwa nayo rimwe ritagira irya kabiri. Umukobwa yumiye ku ruhande, dore imihagurukire. Umusore n'indwanyi, cyangwa irashaka inyama. Wampaye inyama, wampaye inyama, cyangwa irashaka inyama. Nyama ni nyama, nyama. Muswahili aritonda ati nyama ni nyama, nyama ya yoka, nyama ya kikeri, nyama ni nyama. Eh! Sara arayiha keke mu nda. Hey! Sara, dore umusore mama shenge. Inyamaswa yumiwe, umusore hakuno n'indwanyi, mister n'indwanyi. Sasa inyamaswa isatira umukobwa. Umukobwa, wampaye inyama ye, mukobwa wampaye inyama, nyama, nyama, ba inyama. Bajya hakuno byo tutabareba, baragigira, baragigira ko ntabwo tubareba. Baragigira, baragigira, baragigira se kugigira, baragigira, baragigira. Sasa kuba nicaye kuvayo bisa nkaho irangije umusore bakatira, ntabwo bigenze neza. Jagwaje ku ruhande bakatira, umenya bidasoje neza. Umukobwa ninde uramutabara? Ninde uyu munsi, ninde watabara disi umukobwa uri hakuno? Umukobwa ari mu ishyamba tutazi, kumbe cyangwa yarayaye icyo bita rimwe, rimwe ritagira irya kabiri, rimwe ritagira ingaru. Hey! Cyangwa yageze hakuno aruzi n'ibindi, aruzi n'ibindi. Nibwo amenye ko abantu batandukanye n'abasobanuzi baratandukanye, nk'uko Sankara nawe bamusimbura arabanza abandi bakikurikira. Hey! Sasa uwo mwanya umukobwa amaze gutabarwa, yaratabawe n'ubwa mbere bahuye. Numva umukobwa n'uwa hehe ya nimumwitiranye na Paru, nimumwitiranye na Paru. Ntabwo uyu nguyu ari Paru ya Paru Mari, ntabwo ari we. Sasa ku ruhande umukobwa ari hakuno, ihwa ryamujombye, ihwa ryamwinjiye. Reka ngufashe. Epfiriya turamanuka tukajya heza kandi epfiriya wa mukobwa uri muntu ki? Urinde? Kumva umukobwa akimubaza ngo urinde, hari icumu ryashe, hari icumu ryaje. Turabuka basha kuba turabuka birebere rebe. Abagabo ni ibisore. Sasa uko biga, urinde sha musore, urinde? राजकुमारी के Wowe urinde utinye kuri kubona undi igikomangomakazi? राजकुमार Karabaye. Hey! Ninde utukutiye uri kubona igikomangomakazi? Mwana umukobwa w'umwami. ए, Aho muri bande? राजकुमारी पर चीते ने हमला किया। Mwebwe muri bande? Umukobwa hakuno ari hafi kuribwa n'inyamaswa, muri kure yiwe. Uri ninde? दलपति हैं। Sasa ubangawe ahagarariye ingabo, muri make ni umukuru ya wo muri Vidari. Karabaye. Hey, wo muri Vidari ni umukuru. Sasa hakuno navuze umukuru, yibuka umuntu waciye ukuboko papa wiwe ya amateka yabwiwe. Bano bagabo ni abagome, ni abavidari, ni amadayimoni. काले चीते Sasa umukobwa uri hakuno से मुझे बचाया है। Sasa umusore hakuno aranabaye akije ubuzima bwanjye ya. Sasa bigaragare ko makatira abagabo yabagezemo, agace kabo yakagezemo. Karabaye. Betal जिले का दलपति जल तरंग हो। बाघों का शिकार करना ही मेरा काम है। Sasa hakuno ibigoryi byagezwe ku ruhande. उत्तरी हिमालय में जो कांगनी Twebwe sasa ibintu dukora ibintu bijyanye n'imiti. Dufite imiti y'akataraboneka, turi bene gakondo, bakora ibintu bya gakondo. है मैं उस देश का Batangiye kwisobanura. राज हूँ। Inzozi zacu मैं ko twifuza kuzagira muri Vidari Garkar. ubwami bwa Vidari. बनाता हूँ। Nanjye ubwanjye ndi umuvedari. Bako. Twese aha ngaha turi abavedari. Ababeshya agace yaturutsemo, ababeshya ko ari umuganga avura. दूध की दवा? सिर्फ आपके लिए नहीं है, वेताल किले के सारे समूह के लिए लाया हूँ। Twakwita mu muti yose twakora yakwita ku bavedari bose, yaba ihagije abavedari bose. कैसे काम Ahubwo dufashije As. twagera mu murwa wa Vedari, To फिर- ubundi sasa tukita ku bantu bose. किले में लेकर जाऊंगा। अगर आप हमें नहीं ले जाएंगे तो भी Yeah. Uyu munsi naza kuguha amahirwe yo kugera muri Vedari. पूरी छान Sasa nta kindi cyo kuruhande, sayidi yavuye, sayidi w'igisore sha ni igisore. बीन कर ली है पूरी। Ibi nibyo twabasanzemo. Twabasanzemo mu mifuka yabo ibintu by'ibyatsi, ibintu bya gakondo, ibintu by'imiti byaho ngaho. Fata inkota yawe sha, babonetse kumuha inkota. वैद्य को औजार की क्या जरूरत? None sasa niba uri mwene gakondo, uri umuganga gakondo, ni gute ugenda n'inkota? Ugenda n'inkota gute, eh? Ah, impamvu sasa inkota yijyana, inkota yizana ku ruhande. Inkota mwana, turapfuye mwana. Inkota bayijyanye, uriho na wa muti wiwe umwongerera imbaraga. Hey, bagiye kujyana ibwami, amuha amahirwe yo kugera ibwami mwana. शक्ति की दवाई तो उन्होंने ले ली। Mwana, ku muti bawujyanye buriya tuzakoresha iki? जहर वाले सांप। Umuti wawe uri hariya mu nkota mwana, turapfuye, umuti wawe uri hakurya hariya. उतर ही गए। Reka tugire amahirwe। जो होगा देखा जाएगा। Tugera muri arena byonyine, nitugera ibwami byose biraza kuza kuba bibaye. Icyo bita muri arena, mu rwambariro, hey! Byose bizaba bibaye karabaye. Kurikira filime, kurikira unarebe. Barakwereka twarebaga part 2. Sasa nimuzacikwe na part 2 iri mu nzira iza, nimuzacikwe part 2. Hey! Part 2 muri iki cyumweru iraza kuza kuba yaje. Iki cyumweru kigiye kuza part 2 iri mu nzira iza. Part 2 is coming soon, iraje vuba.